abantu benshi kumwita DD abandi bakamwita PDD abandi bakamwita Puff Daddy abandi bakamwita Sean Combs n'amazina nyine yiswe ngo n'ababyeyi cyangwa se umwirangamo uyu mugabo ngo numurapeli n'umuhanzi Puff Daddy muramuzi azwi nk'umuhanzi nk'umurapeli azwi nanone nk'umushoramari mu cyane cyane ngo mubyerekeranye nk'umuntu ufite company ikora imyenda ye afite ibigo by'itangazamakuru byiwe uyu mugabo n'umuherwe uyu mugabo ikindi azwiho kugira marebo yafasha abahanzi igihe azamura abahanzi benshi b'ibyamamare mwagiye mukunda mukamenya yabagwera mu myaka ya za 90 kugeza uyu munsi wa none abahanzi benshi bagiye bakundwa bakamenyekana bakaba abantu bahatari bagiye kenshi bamuca ngo abuka akabafasha cyangwa se bakaba barakoreraga muri Leboyi uyu mugabo si ibyo gusa Puff Daddy tugiye kuganiraho ni icyamamare ku rwego rwo hejuru ku buryo nyine mu muziki wo muri Amerika ni umuntu nyine ufite rya zina n'igitinyiro n'amafaranga ndetse afite na reputation nyine ya yindi itari nziza ku buryo ubu navuga ati uyu muntu yakwitwaza icyo ari cyo akaba yanagutwara ubuzima bwawe ibyo nabyo mukaba mubizi mukabimutinyira apara kuvuga ngo umuntu ni icyamamare gusanga afite amafaranga ngo ni umwana mwiza uri aho oya kuba ari na wa muntu nyine unagenda gake mu bintu bye kuko ibintu bitagenze neza uvuga ati n'ubuzima bwanjye nshobora kuba nabura ibyo byose ni ibintu bizwi kuri uyu mugabo Puff Daddy cyangwa se PDD ikindi uyu mugabo ni na producer ni umuproducer w'umuhanga cyane uwo ni Puff Daddy tugiye kuganiraho mu byerekeranye n'umuziki yakozemo ibitangaza yakoze ibintu bihambaye cyane uyu munsi rero tugiye kuri ubuzima bwe inkuru nta yindi iri kuvugwa ku mbuga hirya no hino ahantu hose uri gufungura ibitangazamakuru uri gufungura ukabona ngo Puff Daddy cyangwa se uwo PDD Sean Combs urugo rwe Homeland Security muri Amerika rwatatse ingo zebyiri agira urugo ngo batatse agira ingo ebyiri ziri muri Florida Miami batatse ingo ebyiri ariko uburyo bamwatatsemo bakataka ingo ze uwo PDD wagira ngo bari baje gufata nk'ikibe nka Bin Laden cyangwa se n'igihugu cyari giteye ikindi kuko ntabwo ari bya bindi polisi ishobora gufata umuntu wenda abasha gufata imodoka ye iraje cyangwa za pandagari ebyiri oya wagira ngo bari baje gufata nka Al Qaeda ngira ngo urabona ukuntu abana bari baparamiye mu modoka abasha gushaka PDD mu ngo ze hano bari mu ngo ze ebyiri ziri muri Miami ndetse uko batatse ingo ze ebyiri muri Miami bagiye kumushakayo hari n'izindi modoka zari zagiye nanone muri California zagiye kumushakirayo mu rundi rugo rwe saho gusa nanone hari n'abandi nanone bari bagiye gushakira PDD mu rugo rwe nanone ruri New York afite ingo nyinshi hano bagabo bari abakire ku buryo bose bafite ingo ku buryo utapfa kumenya ngo yaraye muri uru nyine bamushakiye hose abatatse urugo izo ngo za PDD uko ari nyinshi CNN yaganiriye n'abantu batatse urugo rwa PDD muri Miami izo ngo ahagira uko ari ebyiri bivuga ko ngo bari bagiye gushaka mu rugo rwa PDD ngo gushaka basake mu ngo ze zose nibasanga mu matelefone yose bayatware kuko n'ubwo basanga bagira amatelefone menshi bayatware bagiye kuyasaka kuri polisi iraza igatwara telefone bakajya kuyisaka bakareba ibyo wandikarana n'abantu ama email mwoherezanye ibice ama laptop yose bayatware ibintu byose basanga mu ngo za PDD ngira ngo polisi hano yari gupakira ibintu mu modoka ibimenyetso byose bari bamaze gukura mu ngo za PDD zose barashe bapakira ibintu byose kugeza naho bafunze n'abana ba PDD basanze abana be babiri barabatwara kugira ngo urabona abapolisi ukuntu bari baporiye n'abashinzwe umutekano ukuntu bari benshi urabona ko wagira ngo bari baje gufata PDD cyangwa se n'igihugu cyari giteye ikindi ese ibi byose ni iby'iki niyo nkuru iri ahantu hose urafungura buri gitangazamakuru cyose ugasanga CNN ugasanga za ABS ugasanga za BBC ibi cyitwa ngo ni igitangazamakuru gikomeye cyose cyo ku isi kugeza kuri Rock Entertainment uyu munsi wa none muri kurebera no makuru kino gitangazamakuru y'ubwenge nacyo ugasanga nta kindi kiri kuvuga ni PDD uyu mugabo bamushakaga hiki uyu mugabo amaze iminsi myinshi duribwa bamuhize ku manywa birinda bigera n'ijoro bari kumushakira mu ngo ze ariko ntabwo bigeze bamubona uyu munsi wa none nyuma yo kubona abantu benshi batubwira ngo ruke tubwire ku bya PDD turi abafana be turamukunda natwe twese turamukunda yagiye adukorera imiziki myiza yadukorera ibintu byiza cyane guhera kera turi abana kugeza uyu munsi wa none ananekeye kuduha ibye aduha n'ibyabo yafashaga bose mwagiye mubabona ariko si uyu munsi wa none kubera iki bari kumuhiga ngira ngo nagiye mbakorera ibiganiro byinshi mu minsi yashize nkababwira ngo uyu mugabo PDD yarezwe uyu mugabo guhera kera bamushinjaga ngo ni umutinganyi cyane cyane ngo afatira n'abahanzi agiye kuba yakoresha mu kazi b'abagabo kandi cyane ngo se b'abagore akabanza akabasambanya yaba ari abagabo yaba ari abagore ndetse akabakoresha ibintu bibi cyane bitabaho ngira ngo twabonye ikiganiro cy'uwitwa ngo ni Kasi turaza kukigarukaho nacyo tugenda tubicamo twihuta narakibakoreye kuri YouTube kiriho ni umuhanzi yasinyije witwa Kasi ngira ngo umuntu amuzi w'umukobwa mwiza Kasi avuga niwe muntu watangije ibintu byose atangira kurega avuga ngo PDD ndagomba kuma miliyoni 30 z'agahinda yanteye yaramufashije anamubera umuhanzi muri Leboyi baza no gukundana uwo muhanzi Kasi niwe muntu wa mbere wabanje gutangiza avuga ati PDD tukundana yamfataga ku ngufu yarankubitaga
yakuraga indaya z'abagabo, hari n'indaya z'abagabo zibaho, yarasiguraga akazizana mu cyumba akazibwira ngo ndyamane nazo wiyice, hari ari kumfotora cyangwa se nawe akaba yaza twese hagakomeza hagashya. Ibyo byose ni ibirego n'umukobwa yarize PDD. Ikindi yambaga ibiyobyabwenge byinshi, aya mu byo yamurezegira ngo mwiribuka ko yanamureze ngo yigeze no guturitsa imodoka y'umuraperi bita Kid Cudi. Aturitse iyo modoka kubera ko umuraperi yaratangiye gutereta uno mukobwa yarize ibintu byinshi PDD. Agitanga ikirego uwo munsi mu gitondo cyaho, umukobwa yahise yongera aratangaza ngo cya kirego ntabwo gikimureze nagikuyemo. Mbega umuremberi gutanga ikirego akavuga ati ndanagihagaritse ntabwo gishaka gukurikiranwa. Bivugwa ko ngo PDD yahise ajya kumureba akamuhiza miliyoni 30 cyangwa se bakumvikana akamuhari munsi yayo by'amafaranga bitinze ibyo akabwira ati wa mukobwa wiceceka wo kabyarawe bino bintu tubirangirize hano. Umukobwa nibwo yaje aravuga ngo ibibazo twabikemuye mu buryo buri amikari cyangwa se mu buryo bwa gishuti twabirangije byarangiye. Ariko icyo gihe umuraperi ukunze nanone kugenda kuri uyu PDD witwa 50 Cent nibwo yahise atangaza ku mbuga ze za imbuga zose aravuga ati nubwo uriya mukobwa akuyemo ikirego cyangwa se nubwo PDD amuhaye amafaranga ngo aceceke atariko bigiye gutuma n'abandi benshi PDD yagiye ahemukira baza, kuko byagiye bivuga guhera kera ko PDD ari umuntu wakifatirana abahanzi bakiri bato. Ahantu waza kumvamo ibyamamare byinshi cyane muri iki kirimo, nakubwiye ngo biraza gusaba ko ufata umwanya wawe tugiye gukora ikiganiro kiribuze gutinda. Tubyinjire muri za tumenye PDD ubundi ari kuzira iki, byatangiye bite, ese ubundi yinjiye muri muziki gute, ko bivugwa ko hari na ba bosi bamuzanye muri imiziki, ibi byamamare bamaze nabo bivugwa ko bagiye bica abahanzi bakomeye bashobora kuba ari mu bantu bamushyize muri ibi bintu bakabibituma nawe akura ameze gutyo, kuko bamuzanye mu muziki. Turaza kujya tubona ibyamamare byinshi, turaza kubona ngo ba Asha Raymond buriya yazanywe na PDD n'abana nawe, buriya bivugwa ko nawe ngo yajyaga asambanywa na PDD. Uraza kujya tubona amakuru menshi, uraza kugera kuri Jennifer Lopez, uraza kumubonamo nawe bivugwa ko ashobora kuza kwitaba urukiko kubw'ibyaha yakoranye na PDD, yigeze gukorana na gukundana na PDD buriya Jennifer Lopez. Nabyo uraza kubibonamo, uraza kubonamo ibyamamare amazina akomeye ba Whitney Houston, uraza kubonamo ba Justin Bieber bivuga ko nabo ba PDD bagiye babasambanya. Ibyo byose uraza kugenda ubona gake gake kugeza kuri uyu munsi none ibyaha PDD ari gushinjwa. Reka dutangire gusa bikaba byiza uramutse ubaye wararebye n'ubundi biganiro byagiye bibanza. Ibuka gukora subscribe kuko n'ubundi amakuru nk'aya ngaya uzajya uyasanga hano. Ndetse si ibyo gusa, uraza no gusangamo ibimwe mu uraza gusangamo bamwe mu bikomangoma b'ibwami mu Bwongereza, ko nabyo bifite aho bihuriye na PDD ndetse byajyaga byitabira bimwe mu birori byakomezaga kugenda bivuga ko PDD ategura ibirori, cyane cyane ugasanga atumiye abagabo gusa, ugasanga ni ibirori bibamo ubusambanyi butabaho bw'abagabo cyangwa se n'abana batonya bataruzuza imyaka banywesheje ibiyobyabwenge. Byose uraza kugenda ubibona, kandi ibyo byose PDD ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu uri gushinjwa n'abo yafashe ku ngufu gusa. Ibyo bintu ni ibintu bimaze ko imyaka bigenda bigarukwaho n'abantu benshi, yaba mu nshuti ze, abo bakoranye, abandi baraperi bagenzi be, abakozi be bagiye bamukorera, mbega abantu bagiye batandukanye b'ingeri zose. Apana bya bintu twagiye tubona nko kuri Arakeli, cyane cyane ukabona Arakeli we ibyo yashinjwaga bishinjwa n'abakobwa ngo yasambanyije n'abagore ngo yasambanyije, ugasanga nibo basa nk'ababirimo gusa. Uyu PDD we ni ingeri z'abantu benshi bagiye batandukanye kugera ku baproducer be, ngira ngo producer wamukoreye na rubuma aheruka gukora yitwa Love, mwabonye ibintu yamushinjije n'umuntu wazanye ibiri ku byicano we azana n'amafoto. Ibyo nabyo turaza kubireba muri kano kanya. Reka dutangire gutya rero, reka dutangirire ku munsi w'ejo bundi ubwo bari bamwatatse mu rugo iwe, turebe ibyo bashakaga byose naho yakwepeye cici n'umutwite kwinjira mu muzi w'ibintu byose ubundi aho byatangiriye byose. Tumenye ibyo uyu mugabo, tunamenye ubundi bari kumurenganya cyangwa bari baratinze ahubwo kumufata. Shandidi Combs ubundi niko bamwita uno mugabo, cyangwa se Shandidi Combs cyangwa se PDD uko washaka kose wabimwita. Music mogul, uyu mugabo ni music mogul. I'm the definition of, yabahaye indirimbo nyinshi byo pe ngira ngo uramuzi guhera muri za mirongo ingahe aririmba. Uyu munsi wa none ari guhigwa na FBI cyangwa se leta yamuhagurukiye bari kumuhiga. Ku munsi wo kuri uyu wa mbere cyangwa se uwa mbere w'iki cyumweru, nibwo ikipe yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'abasirikare cyangwa se n'abapolisi, ikipe yatojwe cyane cyane kwibanda no gukurikirana ibyaha bijyanye no gucuruza abana b'abakobwa cyangwa se kwakunda umuntu ibintu usanga acuruza abakobwa, afite amapasi batangamo, afite uburyo abasambanyamo akagira ibyo abashukisha, ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo kipe ahanini ishinzwe gukurikirana ibintu byerekeranye n'ihohoterwa rikorerwa igitsina gore. Iyo kipe cyangwa se n'igitsina gabo byose icyarimwe, cyane cyane ibintu byerekeranye n'ubwo no guhohotera nyine igitsina icyo ari cyo cyose. Iyo kipe yatatse ingo za PDD ziri muri Miami, uno mugabo afite ingo zihambaye mu rugo rwe rwa mbere ruri muri Miami, bararwatatse dore polisi yari yamanutse ya Amerika. Dore urundi rugo nanone abandi bapolisi bari baje, urundi rugo
rwa kabiri rwa PDD nanone search warrant event ndetse nanone ngo aba bashinzwe umutekano bari batatse ngo za PDD bari bafite bino bipapuro bita ngo search warrant biri kuza mu rugo rw'umuntu uje kumusaka ubundi kirazira birabintu nako bibaho ariko bitera kubona amategeko y'uburi cyugo ariko ubundi na muntu wakwinjira mu rugo garage gakuguyo yitwaje ko ashinzwe umutekano gaje kugusaka abagomba kuba ufite icyo gipapuro hawe n'urukiko cya search warrant kwemerewe kugusaka hari ibyo bagukekaho apana kubona umuntu akuguyo gusangaje kugusaka kuko rero igihe yaza ibyo bintu akaba ari ubizana akabigushyirira mu rugo nabyo ngo bijya bibaho hakurikiye aba bagabo ngo batatse urugo rwa PDD ngo baje bafite ibipapuro bibemerera gusaka urugo rwa PDD ndetse ngo bari baje gusaka ingo ngo bakuremo buri kintu cyose bakeka ko gishobora kuba cyakora nk'ikimenyetso ubwo ni ugushaka amadokima yose ari mu rugo rwa PDD bakayapakira mu bizibiti bakareba amatelefone yaba yandahari bakayapakira abarimo bakabafata bakabambura ayo matelefone computers ndetse amakompyuta yose ari muri urwo rugo n'amamashini yose ari bakayapakira imodoka ngo zari nyinshi cyane zari zazengurutse ingo za PDD aho honyine mu bwinge byiri bari batatse ziri muri Miami Los Angeles nabo bari bahageze batatse urugo rwa PDD ndetse nanone bagiye na New York niyo ko nafite urugo hose bahatakiye rimwe polisi ikora no kurutsinga bakavuga ati twataka ingo zose bagahita bazikiriraho rimwe kugira ngo batata ku rugo rumwe ukahita uhamagara ati biri mu rundi rugo mubihishe naho bataraza kuwasaka bahagereye amasaha amwe muri ibyo bice byose uyu mugabo ngo ikipe yamwatatse ngo bayita ngo ni HSI International Footprint ngo ni ikipe ubundi imenyereye kuza kwataka nk'ahantu bakeka ko hari abana b'abakobwa cyangwa se abana b'abahungu bashobora kuba barabashimuse bakabafungira nk'ahantu kugira ngo bajye babacuruza abo bazanye niyo bazi ko abantu bahakeka ko ari umuntu ucuruzwa mu buryo cyangwa se ukoreshwa mu buryo butemewe baza baje kumukuramo bamurokore nyine bamutabare ikindi izindi nshingano zabo ni ukubasha kuba bakurikirana bakamenya ngo uyu muntu ari mu bucuruzi bw'abakobwa cyangwa se afite ahuriye n'ibyo bikorwa byo gusambanya abantu mu buryo butemewe n'amategeko bakaba baza bakamenya uri we bakagushinja icyaha ndetse bakagukurikirana kugeza ibyo bikorwa bya byose bigeze babishyize hasi ikipe mbega yatorejwe cyane cyane ku byerekeranye n'icuruzwa ry'abantu uyu mugabo PDD ngo impamvu nk'uko byagiye bitangazwa ngo impamvu bano bagabo bakomeje kwataka urugo rwa PDD nta yindi nkuru yiriwe ivuga ku bitangazamakuru ngo impamvu PDD batatse izo ngoze zose ngo uyu mugabo ngo ibyaha byari bimaze kuba byinshi cyane byerekeranye n'ibyo birego bijyanye n'ubusambanyi cyangwa se kuba yahohotera abantu uyu mugabo ngo mu cyaha cya mbere yashinjwaga nk'uko Elizabeth Wagmeister abitangaza ngo mu byaha bya mbere byatumye PDD bamwataka cyangwa se nk'uko n'abapolisi bagiye babitangaza byatumye baza kumusaka PDD ngo cyaha cya mbere ashinjwa gufata ku ngufu abagore abagabo n'abana bataruzuza imyaka cyane cyane ngo abenshi bakoresha ibintu badashaka yabahaye ibiyobyabwenge cyangwa se yitwaje icyo ari cyo buri muntu ashobora kwitwaza icyo ari cyo ukabona ubuzima bwawe bwari bushingiye kuri we wenda iterambere ryawe abwira ati ryama hariya nkwereka utuntu nikorera icyo kintu bwaba guhohote yitwaje icyo ari cyo atari ibintu mbega mwumvikanyeho ngo muvuge ati tuhatwike tuhatwike icyo ibyo biri mutabyumvikanye ngo ni ikibazo ikindi mu byaha PDD ngashinjwa gushaka abana b'abakobwa cyangwa se abana b'abahungu akabatangamo pasi akabahuza nyine n'abantu be nyine yaba ari abanyamafaranga cyangwa se abandi bantu akabatangamo pasi akababwira abantu ati muze mbatemo abantu abo bantu najyanye muri ibyo bikorwa by'ubusambanyi ugasanga baragiye nabo barakoronizwa babibayemo ibyo nabyo biri mu cyaha ashinjwa gushora abantu muri ibyo bikorwa ikindi nanone ngashinjwa gukubita abantu cyane cyane kwa kundi ugiye kuryama n'umuntu yakwanga ukanamukubita ukajya unyuza mukanamukubita ibyo nabyo arabishinjwa ubwo ibyo ni bimwe mu byaha bye ibindi byaha ngashinjwa harimo guha ibiyobyabwenge abagore n'abana b'abakobwa ubundi nyine akabakorera ibyo ashaka batafite ubwenge nyine cyangwa se bagashiduka nabo bari kubikora ku buryo umuntu ari gukora ibintu ukagira ngo arabyishimiye ariko ni uko yari yahawe ibintu by'ibiyobyabwenge ibyaha ngo ni byinshi cyane bikomeza bimanuka bishinja PDD ikintu nk'iki ngiki iyo mpamvu niyo yatumye yataka mu kwezi kwa cumi na kubwe nibwo umwe mu bahoze ari abakunzi b'uyu mugabo PDD yakundanye n'ibyamamare byinshi yakundanye n'abakobwa benshi kandi beza uyu mugabo PDD mu kwezi kwa cumi na kubwe ubwo n'umwaka ushize nibwo nabakuriye ikiganiro kuri YouTube channel ko yari ari gushinjwa n'uwahoze ari sheriwe ubundi uwo ari sheriwe niwe wasa nk'aho yatangije bino byose bamwita Kasi uyu mukobwa bamwita Kasi akaba yarahoze yarasinye muri lebo ya PDD amukorera imiziki ariko bakaza no gukundana bakaba abasheri uyu mukobwa niwe waje atangira gutanga ikirego yatanze ikirego cy'amapaje menshi icyo kirego narakibasomeye umukobwa yaje arega PDD avuga ngo uyu mugabo tugikundana yajyaga nkubita
yatangiye kujya mwesha ibiyobyabwenge ngira ngo nange ibiyobyabwenge birankurudiza ari ubinkizeho nageze aho uno mugabo nakwanga kuryamana nawe nabwo nkabikubitirwa akamfata ku ngufu ati nike nceje mfata ku ngufu uyu mukobwa akomeza avuga ngo PDD nanone yarankoturaga akankurisha ibintu mega meze nk'ikipupeke naho yamubwiraga ati ugusha umusatsi ngira ngo nkifata uri kuri imbere yawe ngo rero ramubwiye ngo niyogoshera ku ruhande ngo nibyo nshaka bukira amubwira ngo genda bagusubizeho imisatsi wegeganye rwo ati iyo urukuno yose igikunze genda bongere babikureho umukobwa mbega yarabaye ikigipupe umugabo ufukoze umufasha nyine kuko PDD ngo ibintu byinshi cyane aza nyine asanye ni gakagukoresha ibyo ashaka nyine ukabona nawe wabaye nk'akazangake bano bagabo bamwe ibintu byinshi cyane ku buryo ukozi mufasha kugira tariki ibyo bisatsi bikureho zagaruka tugenda bugira bisubizo zagaruka ngo ugenda bagire gutya na gutya ibyo byose umukobwa muri iyo raporo nk'uko nababwiye yagaragaje ku PDD yagiye amugaragaza ati umukobwa akomeza agenda murega amurega ko PDD yagezaho akajya amugurira indaya z'abagabo akazizana mu cyumba akabwira umukobwa ngo ryamana n'abari abagabo barenze umwe umukobwa akaryamana nabo PDD yicaye ngo ari kubafata amashusho aba kamera anabareba ariko nyine cyangwa se byangombwa nawe ngo akaza akaba joining ari nabyo ngo mu bintu polisi yari iri gushaka mu byaha bindi PDD ariko nubwo nshi tukabyinjiramo neza PDD mu byaha ngo byatumye basaka inzu ye kuba bari gushaka inzu ye niyo mpamvu bone bafite amatelefone amalaptop amamashini yose n'ibindi bintu byose biri mu rugo rwe kuko ngo bivuga ko ngo PDD nanone mu byaha ashinjwa ngo bakeka ko ngo abantu yagiye asambaye cyangwa se yagiye afata gutyo ku ngufu agiye hotera gutyo agiye akoresha nyine imirimo y'agatuna mbwene ngo yabafataga amafite ngo biri mu bintu byamunezezaga ibyo ngibyo none tukabihuza n'umugore ugeze kumuriga avuga ngo muri 1991 PDD ngo yaransambanyije nyine umwana niga muri kaminuza amfata amafite ayo mafite aza kujya hanze ndetse ndi no kuryama n'abandi bantu PDD ngo yishimira gufata amashusho ayo mashusho ngo yatumye umwana w'umukobwa ava mu ishuri nyine ishuri rero umuntu aravuga ati ntabwo nakomeza kwiga nasibye gutya abivamo yamureze nawe ejo bundi yarabaye umugore mukuru cyane ibyo byose rero ngo mu byo bari bari gushaka kwa PDD harimo n'ayo mashusho icyo nacyo kikaba ikindi cyakiyongera ku bindi kuko kuba bagusangana amavideo y'umuntu ari gukora bira bikorwa bibera mu ibanga uba winjiriye privacy ye kumufata amashusho atabishaka ari kwikorera imintu nyine by'ubwo bikorwa byabo igikorwa umuntu aba afite uburenganzira bwo kutemerera kumukamera icyo ni cy'abakorega cyangwa se kikiyongeraho nanone icyo cyako ayo mashusho ushobora kuba uyacuruza cyangwa se umeze nk'umuntu nyimbega ufasha umuntu wari wibereye ubuzima busanzwe kuko wamufashe video ukaba wayishyira hanze abayibonye bakagira ngo asigaye akina za filime bita iz'urukoza soni niko bita byitwa icyo gihe urumva umuhinduriye umurimo umwiciye akazi aguca amafaranga ashaka yose uyu mukobwa nuko yareze PDD ibikorwa byinshi icyo gihe uyu mukobwa yamureze mu kwezi kwa 11 amurega avuga ngo PDD agomba kuma miliyoni 30 kuko yanyagirije ubuzima pe nyuma y'igihe kinini bari bamaze badakorana akimara kumurega PDD bwaraciye umukobwa ahita yivuguruza avuga ngo avoka niwe wabitangaje n'umukobwa ikirego twahisemo kugikemura mu buryo bwa gishuti nta kintu nyimurega ariko ngo abantu benshi babonera hanze cyane cyane barimo 50 cent bahise baza batangira gusara ngo ubu tugiye kubona n'ibindi birego byinshi niko 50 cent yese atangaza uwo munsi kuri Instagram ye ati ubu tugiye kubona ibirego byinshi by'abandi bantu kuko bamaze kuko PDD we avuga ko 50 cent avuga ko PDD n'ubundi yahemukiye abantu benshi yanaherekera bivuga ati PDD yahemukiye abantu benshi yagiye asambanya abana b'abahungu ab'abagabo abahanze akoresha nawe ubwe amushinja ko ikintu bapfuye PDD nako 50 cent avuga ati PDD ikintu twapfuye tukaba banze umuginga yashatse nanjye kunarita ngira ngo narabibakoreye ibyo biganiro o 50 cent yavuga ati ngiye PDD twigeze guhura za n'irita mbwira ukuntu nkunda nyemera arambwira ngo ngarashaka kunjyana ku shoppingira imyenda ngo tujye gushopinga imyenda 50 cent ibyo bintu ngo byaramubabaje cyane aravuga ati gutuma umuntu umugabo aza amubwira ngo ajye kungurira imyenda ngenda akana urabizi umuntu uri gutereta umukobwa ashobora kumubwira ati bebi tugende baguhe agakanzu wambare ngo 50 cent byaramubabaje cyane kumva ukuntu umugabo mugenzi we amubwira ngo ajye kumugurira imyenda musore amujyane muri shopping biri mu bintu byatumye mwanga atangira no kumugenda aravuga ati uriya mugabo ni umutinganyi umuntu umeze kuri uza kumbwira ibintu nka biriya 50 cent atangira kwanga PDD gutyo niho rero yatangiriye kandi 50 cent iyo mufitanye ikibazo buri kantu kose kabika kuvuzweho cyangwa se gasenga kagaragara ahita gatanze agahita gatanze agakomeza nyine agushima mu nkufu cyangwa se agukubita imigero uryamye hasi nyine muri bya bihuta ameze neza akomeza gushota niko bigenda 50 cent icyo gihe yaratangaje ngo PDD nimba umukobwa akureza ukahita umuha miliyoni 30 ukamucecekesha bitaragera mu nkiko kure bivuze ngo na ba bandi bose wakoresheje ibyo bintu kuko urabizi ko nawe ubikora ubwo nabo bose bagiye gutangira guhaguruka bavuga ati natwe yaraduhe mu kereka tujye kurya ku mafaranga natwe reka tujye kurya ku mafaranga nuko abantu batangira baza bakurega bagira ngo b'amafaranga bikaba binini bikinjirwamo ugasanga none ntabwo bikiri bya bindi by'uko bakeneye amafaranga cyangwa se akaba n'abadakeneye amafaranga ahubwo bavuga bati
birashoboka none ukuri ya muntu yarekwa burya nimba gize ubwo bagatanga amafaranga kandi bamutinyaga bakavuga ati buryo wa muntu yarekwa nabakira ubwoba cyangwa se hari na wababizi kashobora kuba yaharwa babantu bateye ibibazo no bakaba bakuri ugasanga ugiye kuba wafu PDD amaze guha amafaranga uwo mukobwa abantu benshi batangiye kuza muri kibiriko nibwo PDD yatangiye kwandika ku mbuga zavuga ngo kandi abantu bakomeje kuza kundega ni ba bantu babashaka ngo barebe bavuga ibintu by'ibinyoma kuko araho mwahuriye cyamwamenyanye ibyo bitangaje mu kwezi kwa 12 tariki 6 abantu benshi batangiye kumurika umwaka ushize bavuga ngo nanjye yankuriye binanjye yankuriye bose ndaza kubageraho PDD nibwo yatangaje avuga ngo ndambiye bino birega abantu bakomeje kundega abo bose ni babande bashaka udufaranga twihuse nyine ninza ibiri kubakoresha nta cyaha nabakoreye nabo babaho nagaruka bako batabaho pe ndetse abantu benshi baravuze ati kuko nibyo PDD ni umukire bora na abantu babagenzi nabashaka udufaranga ubuzima bwanze bagashaka kumurika ibyaha kugira ngo bareke mukora amafaranga abo nabo babaho ndetse PDD nibwo yakomeje avuga ati reka ibintu byose mbisobanuye uyu munsi mwicare mubizi nta na kimwe nta kintu kibi na kimwe nigeze nkora muri ibyo bintu byose bari kundeka nanone ariko uyu mukobwa witwa Cassie Ventura uyu muhanzi kazi warumaze kureka PDD ibyo bikimara kurangira avuka witwa ngo Douglas Wigdoll yaje kwandika aravuga ngo reka twizere ko uyu mukobwa wanjye mburarira kuba yaratanze kino kirego ibi bigiye kuba itangiriro ryo kugira ngo Mr. Combs cyangwa se Sean Combs niko bita PDD amazina ye nyakuri agiye kuba noneho yatangira kuryozwa cyangwa se kwirengera ingaruka z'imyitwarire ye idahwitse kuno mugabo ameze nk'umusazi ibintu akora ntabwo urebye ibintu bamushinje bitumva kuno mugabo ameze nk'urwaye mu mutwe ndetse bakomeza bavuga ati PDD ibi byaha byose akomeje gushinjwa ndetse uyu munsi wa none ubundi byaremaze iminsi bimeze nk'aho biri mu bihuha guhera mu kwezi kwa 11 nibwo byatangiye kumuzamukana 50 Cent nawe ku mbuga zagaho aravuga ati ngiye gukinisha noneho seri mpamo ngiye gushaka abantu bose bavuga ko PDD hari icyaha yabakoreye bazi bajye muri iyo seri ngira ngo iyo amafilime nka yatangiye gukinwa none hanini nibyo bitangira bikagushyira hasi ngira ngo abonye filime yitwa Surviving R. Kelly niyo filime ubundi imeze nk'aho yashyize R. Kelly hasi burundu iyo filime yakinishijwe binavugwa ko nayo twayikozeho bivuga ko Jay-Z ameze nk'aho ari we yiteye inkunga bitewe n'urwango yari afitanye na R. Kelly akavuga ati nimba hari abamushinja ariko iyo filime igitera inkunga ariko igakinishwa n'undi mugore iyo filime ngira ngo narayibasobanuriye mwarayibonye kuri ya website bita gasobanuyefilms.com uyu mugabo 50 Cent nawe usanzwe uzo gukinisha amafilime ubu yatangiye gukinisha filime yitwa ngo Did Do It cyangwa se Did Do It avuga nyine izina ry'uyu mugabo Did Do It ariko wabivuga usa nk'ugenda gake bikamera nk'ameze muvuga ngo ese yarabikoze ese cyangwa se kuko ese akoresha izina rya Did bikamera nk'aho yavuze ngo Did yarabikoze ari we nyine uyu nguyu Did ngagiye kuyikinisha utuvugana ngiri mu nzira iri gukorwa kandi zarebwa uriya mugabo avuga ibimubona ari plague 50 Cent akahita abishyira mu bikorwa ubwo ari kuyikinisha gusa ngo ni icyasha gikomeye kuba noneho polisi zatatse urugo rw'uyu mugabo PDD ni icyasha gikomeye ku izina ryo kuko uyu mugabo ni umucuruzi ukomeye cyane ibintu by'imizi cy'ubundi abikora amafaranga ariko rero usanga amafaranga yashora mu zindi business nyinshi cyane zigiye zikomeye zihambaye yaba ari iz'amayuga ugasanga afite ama business y'inzoga zikomeye amaresitora afite ibikorwa byinshi bihambaye cyane afite amateleviziyo ku buryo nyine abashoye imari mu mitungo bose batangira kugira ubwoba cyangwa se nibi bakavuga ati imigabane igiye kugwaya business zigiye guhomba nanone kandi ubwo PDD batakaga urugo rwe ku munsi wo kuri uyu wa mbere hari urugo rwe ruri muri Beverly Hills Los Angeles basanze abana be babiri ndetse babambika amapingo PDD afite abana be babiri kandi umwe mu bana be nawe turaje tugaruke ku birego nawe bivuga ko yagiye afatanya na papa we afite umwana mukuru w'umuhungu witwa Justin ufite imyaka 33 ndetse n'undi bita King akaba nawe njya mbona ari n'umuhanzi w'imyaka 25 abo bana uko ari babiri basanze mu rugo rwe ruri Beverly Hills babambika amapingo polisi na mikino yari yayizanye cyangwa se ikintu ntabwo polisi isanzwe ni itsinda rishinzwe cyangwa se rishinzwe bino bintu nyine bya human trafficking nibo baje bambika abana ba PDD amapingo ariko bivugwa ko ngo baje kubarekura nk'uko avuka wa PDD yatangaje yavuze ati abana byarangiye babarekuye ndetse amagambo yitangarije yavuze ngo avuka wa PDD yatangaje ngo ibiri gushinjwa PDD byose ntabwo ari byo kuko PDD ararengana ati ndetse araza gukomeza aburane arwane no kuba izina rye yakongera akarisukura izina rye rikongera rikizerwa nyine niyo magambo yatangaje ndetse avuka yakomeje atangaza ati abantu musubize umutima mu gitereko bongera ngo ahe ku munsi w'ejo cyangwa ku wa mbere babonye urugo rwa PDD rwatakwa mwabonye ko abana be bari babambitse amapingu n'abandi bantu bose basanze mu ngo za PDD ariko ngo baje kurekura abana ba PDD abari muzika abana ba PDD nabo babafunze rero ntabwo ari byo kuko ngo avuka yakomeje atangaza ngo yaba PDD ndetse n'umuntu wari wese wo mu muryango we bose ntabwo babafunze nta nubwo kandi bigeze babuza kuba batembera mu gihugu icyo ari cyo cyose kuko ntibavuga ngo mutembera nta n'icya muri kama kanya barababonaho ati turaza gukomeza tuburane nta cyana kimwe bafite turaza kugaragaza ukuri kwacu ariko niko n'ubundi avuga uwo wese yavuga
activity. Uyu mukore ni avoka wa PDD. Hano yari kugana na CNN nayibwira ati ikintu cyabaye kuba bari abashinzwe umutekano babonye search warrant bakajya gusaka ingo za PDD. Ntabwo binyuze mu mucyo bayibonye mu buryo butanyuze mu mucyo. Ati cyo nicyo tuzanahero cyane cyane turaganira. Uyu navuka wa PDD. Avuga ati kugira ngo ubonire ya search warrant ahandi nujya mu rukiko ukerekana bimwe mu bimenyetso utekereza cyangwa se mukeka ko mushobora kuba mwasanga. Urugo rw'umuntu kugira ngo urukiko rw'i gipapuro kivuga ngo mugiye gusaka urugo rw'umuntu nuko wenda uvuga ati uriya muntu acuruza ibiyobyabwenge twende tugera mu rugo rwe turishuwa neza ko turi buze kubihasanga mutwemerere cyangwa saha naha tugiye kumusaka ndetse ibyo ngibyo ukabyereka urukiko ugatanga na bimwe mu bimenyetso bituma wizera ko umuntu ibyo bintu yaba bifite ukagira ibimenyetso utanga uyu mwavuka avuga ati sinumva ukuntu urukiko rwabahaye search warrant ngo baze gusaka ingo za PDD kandi nta kimenyetso na kimwe bari bafite umutwaro cyangwa batekereza usibye kumva ibintu by'ibintu nk'ibyo ngibyo ati icyo nicyo tuzahera ndabwo nimburi kureba hano kuri aya mashusho baze kugenda bayanyurizamo gake ngira ngo urabona ukuntu imodoka zinjiye mu rugo rwa PDD urabona abantu ukuntu bari baparamiye amamodoka byari ibintu biteye ubwoba cyane avoka wa PDD yakomeje avuga ati umukiriya wanjye bari kumushinja ibyaha bibi cyane aho bamushinja ko ingo za PDD zose ziba zuzuye amakamera ndetse ngo buri gihe wifata amashusho ari kuryamana n'abantu bose baje mu rugo rwe tare ko harimo ngo n'abana batonye bataruzuza imyaka mu bindi bintu nanone PDD ashinjwa hakaba harimo ngo kuba PDD ngo hari ibiro acya tegura PDD ubundi ngo kuva kera ubundi PDD bitu bintu bigiye gutangira kuvuga kuva kera cyane ngo PDD akira ibirori acya tegura akira ibirori acya tegura gatumiramo ibyamamara gatumiramo abakire n'abandi bantu bakomeye mu muziki none gatumiramo n'abana b'abakobwa n'abana b'abahungu babatinganye aho hantu ngo ibirori bya PDD ubundi biratwika show za PDD nicyo kirori kizwi ngo guhera muri za 40 ingahe ibyo birori bya PDD birindwa mubi buri muntu wese avuga ati aho hantu wahangeze abanyamabara bose ngo bifuze kugera mu kirori cya PDD ibyo biro bya PDD none ngo bikuko biro mu busambanyi butahambaye ngo bivuga ko PDD yagiye ategamo amakamera menshi kuko ngo atumiramo abantu bakomeye cyane none ngo abo bantu bakomeye cyane kuko PDD aba yarabateze amakamera bamara kugera mu rugo rwe bamara kuyaba yabahaye abana yabahaye abahungu baryamana nabo akazagenda noneho nyuma babwira ati burya nabafashe amavideo muri gusambana mukagira feva nyine mujya mu nyine ku buryo nyine urumva umuntu ufite amavideo yawe nkayo ngayo anytime yakubwira ati nanjye mfasha kamfasha cyangwa se umuntu ukamutwara gake ugakomeza umubano ngo biri no mu bintu byagiye bituma umuntu ukomeye cyane kubera yari afite ngo y'abantu bakomeye cyane nyine bari muri ibyo bikorwa bitabiriye ibirori bye muri kano kanya rero tugezemo noneho ibyo mwabyumvise ko PDD bari kumugendaho cyangwa se bari kumuhinga ariko bikavugwa ko PDD ngo yamaze gufata indege yabahubutse yacitse ngo PDD ngo ubwo bazaga kumusaka ngo buri buke PDD baza kumusaka bago bamubone cyangwa se baza gusaka izo ngozi ngo PDD ntawe bahasanze kuko PDD ngo bivugwa ko ngo yahise afata private jet umunsi ubwo ni ku cyumweru cyumweru yari yarayafashe private jet yiwe ngo arakomeza aramanuka bikaba bivugwa amakuru avugwa ko ngo ari mu birwa bya Karayibe ndetse bikavuga ko PDD ngo ikirwa ashobora kuba yahungiyeho cyangwa se leta yahungiyeho ngo ari ahantu ngo bivugwa ko muri iyo leta ashobora kuba yagiyemo ngo ari leta idafitanye amasezerano na leta zunze ubumwe za Amerika yo kohererezanya imfungwa muri ibihugu by'igihugu cyohererezanya imfungwa ngira ngo mujya mwibura ukabona hari nk'abantu bakoze ibyaha hano igihugu runaka cyabafata kigahita kiboherereza nk'u Rwanda ibyo bintu bihugu birabikira nyine ibyo kohererezanya imfungwa ayo masezerano rero ngo icyo gihugu PDD ashobora bivugwa ko yahungiyemo ngo ni igihugu bizwi neza abagizi bane bakunze gucikiramo ko kitagirana amasezerano na leta zunze ubumwe za Amerika yo kuba yakohereza imfungwa ku buryo umuntu agera afite ibyaha hari Amerika yavuga ati umuntu mu bakavuga ati ni amasezerano tugirana namwe wapi umuntu akiberaho ubuzima bw'aho ngaho ku buryo nta kindi gihugu cyapfa kwinjira ngo kije kwa gukura niko bigenda birakekwa ko ariho PDD ngo ari muri kano kanya ariko mbere yuko dukomeza nanone ndetse nanone bikaba bivugwa ko ngo PDD ngo indege bari bamutegeye mu bazi ngo buri bari bumusangemo ahubwo ngo basanzemo ngo umuntu usanzwe umukemurira ibiyobyabwenge binavuga ko ari we muntu utanze ayo makuru yose reka noneho mbere yuko dukomeza turebere hamwe ibyaha byose ubundi guhera mu kwezi kwa 11 PDD n'abantu bagiye batandukanye bagiye bamushinja ari naho uri buze kugenda usangamo ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye bivugwa ko PDD yagiye akorera ibyamfura mbi ngira ngo mwagiye musa nk'ababyumvaho uyu munsi ibyo tugiye kureba tugiye guhera ku cya mbere kugeza ku icumi tureba ibyaha PDD ashinjwa kamwe ku kandi icyaha cya mbere nk'uko nabibabwiye cyo turagicaho twihutane na kibagibwiyeho uyu bundi uyu mukobwa niwe watangije ibyo bintu byo gutanga ibirego mu nkiko ari kurega PDD aho hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'2023 n'ejo bundi ni umwaka ushize umeze nk'uri kurangira uyu mukobwa Kasi wahoze ari umuhanzi wa PDD nibwo yagiye kurega PDD uyu mukobwa niwe wigeze kurega PDD amurega bya byose nakubwiye birimo kumufata ku ngufu kumusambanya atabishaka kugura indaya z'abagabo ngo aryamane nazo kumuha ibiyobyabwenge uyu mukobwa ndetse yagiye atangaza ukuntu PDD yagiye amukubita ibipfunsi byinshi cyane ibyo byose yagiye abivuga ndetse bivugwa ko hari n'igihe ngo yigeze kumukubita umukobwa akamara
amaranga amezi menshi atagaragara mu bantu nta n'ifoto n'imwe yifotoza kuko iminwe yari yarabyimbyanye hose hasa nabi umukobwa akabanza agakira yaramufungiranye mu nzu ngo banze ukire ibyo byose biri mu bire ku mukobwa kasi yagiye areka PDD wari posi we akabana none n'umukunzi w'icyarimwe nanone uyu mukobwa mu kindi cyashinjije PDD yashinjije PDD ko PDD ngo ari yigeze kumenya amakuru yuko hari umugabo bita Shuggy Knight wahuze afitanye ibibazo n'ubundi na PDD kuva kera. Shuggy Knight wari manager wa Death Row afasha abo ba Tupac ba Dr. Dre bakorera muri lebo ye yari afite lebo nyine yakoreraga umuhanzi bano ba Snoop Dogg n'abandi benshi cyane n'aba MC Hammer bakoreraga muri Death Row. Uyu mugabo bita Shuggy Knight uyu munsi wa none ari muri gereza. Iki kigabo ngira ngo murakize cya Shuggy Knight banarasa Tupac bari kumwe. Iki kigabo rero cyari ifitanye ibibazo buriya na PDD guhera kera bajyaga batukana mu ma award hehe na bafitanye ibibazo byinshi kuva kera. Urumva umwe yafashaga Notorious B.I.G ariwe PDD undafasha Tupac rwa rwango rw'izo mpande zombi urumva na ba boss rwagomba kubageraho. Umunsi umwe rero ngo uyu mukobwa mu kirego nanone yatanze avuga ngo PDD mu byaya yankoresheje yigeze no kuvuga ngo PDD yigeze kuma imbunda nzishyira mu isakoshi yanjye. Icyo gihe ngo PDD bari bamuhamagaye bamubwira ngo hari resitora iri hafi y'iwawe muri karitsiye yawe babonyemo Shuggy Knight. PDD ngo yese afata pistola yuriya mukobwa kasi aramubwira ngo shyira iyo pistola mu isakoshi tugende muri resitora njye kuhasanga kiriya kigabo bita cya Shuggy Knight nshobora no kukirasirayo. Umukobwa bamuhaye imbunda urumva umuntu kukuye imbunda ngo uyitware ukaba ubizi ko ahantu akujyanye ashobora kurasirayo umuntu. Icyo gihe ubwoba bwonyine uba ufite ni hamukuba ufite ndetse n'ibyo byaha nawe marasa aramutse amenetse ukuntu nawe icyo cyaha bakigushyiramo. Ibyo biraza kuba n'icyaha nanone Jennifer Lopez ari gushinjwa muri kano kanyereho agarukira muri dosiye nawe ndashe tumugereho. Uwo mukobwa kasigwe yatwaye iyo pistori biri mu bintu yashyize muri dosiye avuga ati uwo munsi uri mu bintu byamahamuye byaneye ubwoba ndetse yankoresheje amafuti byatumye mutwaza imbunda kandi asa nkaho yari agiye kurasa umuntu yarahageze nyine asanga Shuggy Knight yagiye. Icyo gihe nta rugomo rwahabaye. Ibyo nabyo biri mu byaha biri muri dosiye uwo mukobwa yashinjije PDD. Ndetse umukobwa nabwo yaje kongeraho ikirego kivuga ati nyuma yaho nandukaniye na PDD naje kwikundanira n'umuraperi muramuzi niwe muramukunda bita Kid Cudi turikundanira amaze kumenya ko nkundana nawe PDD nibwo yaje kumpamagara ambwira ngo kari agasore muri kumwe ndaje nkwereka ukuntu utakagombye kuneza imbeba z'abaraperi bakizamuka. PDD icyo yakoze ni iki? Yagiye ahantu habereye ikirori urumva umuraperi nk'uyu nguyu ukizamuka ufite n'amafaranga ye ahita agura amamodoka ahenze ameze neza abantu bahungu bagura amamodoka meza PDD aragenda aturitse imodoka y'uyu muhanzi ahantu yari ari imodoka yitegamo igisasu imodoka barayituritse. Umukobwa arikanga urumva muri kirego nanone ni kwa kundi uburega ati yambujije kwikundana n'umuhungu wenda nakundanaga n'uwo muhungu urumva uyu muraperi Kid Cudi ni umuntu mukuru nawe ni umuhanzi w'icyamare ariko nyine utagereranya na PDD cyangwa se batagerageza no guhangana yamugirira nabi cyane. Urumva uwo muhanzi nimba yarakundaga kasi bari batangiye gukundana uwo muhanzi yahise abiva amabwira kasi ati nawe nakomeza gukundana nawe umuntu uturitse imodoka yanjye isuba riva nanjye ejo yanyica. Ubwo urumva umukobwa bamutesheje urukundo icyo gihe umuntu aba ari kuguhemukira pe aba yaraguhemukiye. Ibyo ngibyo byo twaranabiganira iby'iki birego by'uyu mukobwa reka icyo tujye tukita icya mbere tujye ku bindi birego noneho PDD ari gushinjwa muri kano kanya. Ndetse uyu mugore umunsi ajya gutanga ikirego Cassandra Ventura cyangwa se Kasi nibwo yavuze ngo nyuma y'imyaka myinshi ncecetse mbayeho mu mwijima ubu noneho niteguye kuvuga inkuru yanjye byose nkabishyira ahabona nkabikora ku bwanjye n'ibyo byikoreye ndetse nkanabikora ku bw'inyungu z'abandi bagore bahohoterwa cyangwa se bakundana n'abantu ugasanga abo bantu barabahemukira mu mubano wabo yose gukundana n'umugabo ariko ugura inda z'abagabo akakubwira akagutegeka kuryamana nazo. Ariko nanone nk'umukobwa nanone nawe aho ngaho habarimo nanone kutiyuba kuvuga ati ubuzima bwanjye bushingiye kuri uyu mugabo kuko PDD cya mbere niwe wamuhaga amafaranga niwe wamukoreraga imiziki n'ibiki byose yitwazaga ko ari umufasha ibyo byose niyo mpamvu yamubwira ngo barakundana akaba yazana n'abandi bagabo akabwira ngo muryamane n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa akimara kurega PDD ibirego byose nibwo PDD n'uyu mukobwa bahuye. PDD ubwo ngo yamuhaye amafaranga ku mukobwa yaranavugaga ati ngiye yanteje ibibazo nkeneye nka 30 million zimo z'amarira bivuga ko PDD yamuhaye ayo mafaranga ashobora kuba yaramuhaye ingari munsi yayo ariko afite amafaranga bita inzibyo y'amafaranga yo kugucecekesha. PDD yahaye n'umukobwa ikirego kirarangira ariko ibyo nubwo ikirego cyaba kirangiye mwe hagati yanyu mubikemuye ibyo ngibyo yabikanguye leta n'abandi bantu bashinzwe kureba iby'uburenganzira bw'abagore n'ibiki byose. Uwo mukobwa ashobora kuba acecetse ariko leta nayo itangira gukora akazi kayo igatangira iperereza ikavuga ati ariko ubundi uriya mugabo bimeze bite ibye. PDD mu kwezi kwa 11 rero nibwo yacecesheje n'umukobwa bita Kasi wari umaze kumurika. Akimara gucecekesha n'umukobwa ibirego byahita bitangiye kuza umusubirizo buri muntu wese yahemukiye atangira kuvuga ngo reka nanjye yankoreye iki reka nanjye yankoreye iki imyaka murabizi iyo yaje izira rimwe. Nyuma yaho nibwo haje kuza undi mugore witwa ngo Joy Nickerson. Uwo mugore nanone nawe yahise atanga ikirego atangira kuvuga ati iki cy'umugore wa mbere cyari kimaze kuvaho cyahise gitinyura undi mugore nanone. Uwo mugore wundi yaje areka PDD avuga ati PDD mu mwaka w'1990
Mujibu chikumara chenda mirungu chenda rari mungu ni gaga muri college. PDD ya nezibi yobu jabu genje ya numiye ya ransi indisha manama yoga bila anjira ansamba nyishi. Ndetsuwa mkwabu gara fuzengu PDD ya ansamba nyishi amanaba andibanu ara anjisha mfata video. Ndetsa izo video zaashe usoka zijirano kuri ama website. Ya ama website achuru za firme zuru koza suni. Ibyo bintu ngo byaramunga banyije ibintu ari hungabana ndetse ishuri mitandiva mu guhera icyo gihe na n'uyu munsi uwo nawe yaje arigira amafaranga avuga ati kubera ibyo bintu PDD yanyakirije ubuzima guhera icyo gihe nanjye ame ku mafaranga icyo cyari kimaze kubikirigo cya kabiri PDD ashinjwa mu mezi make cyane ibaze guhera mu kwa 11 kugeza uyu munsi wa none ngiye kukubwira ibirego yarezwemo byose umva ukuntu ari uruhurirane rw'ibirego uwo yari uwa kabiri waje aravuga uyu mukobwa witwa ngo Dickerson amaze kurega PDD niko PDD yaje gutangaza aravuga ati uyu muntu w'imyaka 32 uwo mugore urumva ko ni ubase 9 rimwe rimba afite uwo mugore byagaragaraga ko nyine ibyo ari kuvuga ari kubeshya baravuze atari kubeshya yashakaga amafaranga utuntu umutwe ngutu icyo kirego cyateshejwe agaciro gusa ikirego ntabwo cyavuyemo na n'uyu munsi nabyo baracyabikurikirana kiracyari mu buyobozi gusa PDD na timu ye batangaje ko uwo muntu ari umwe abantu bashaka indamu babagira ngo batere abantu ubwoba umudufaranga niki bashaka udufaranga tw'abastari nanone umwana w'umukobwa wundi wa gatatu nawe yaraje atangira kurega PDD aravuga ngo PDD yamfashe ku ngufu amuye muri Michigan banzana muri New York bandegeye indege umwana w'umukobwa avuga ati icyo gihe bansambagije nari mfite imyaka 17 PDD ngo yaransambagije azana n'abandi bagabo benshi baransambanye n'umwana w'umukobwa bivuze rufite imyaka 10 icyo gihe yarari kurega avuga ngo nari mfite imyaka 17 ngo ndikubwire muri aya mezi angahashize ibirego byose PDD yarezwe ndetse bari bampaye ibiyoga bampaye ibi bintu by'ibiyobyabwenge ndetse nanone umwana w'umukobwa akimara kurega PDD avuga ati ibyo byose byabereye muri PDD muri studio ya PDD niho bansambanyirije uwo munsi umwana w'umukobwa agitanga icyo kirego nanone umwana urumva yaramaze kuba hafi uwa kanureze PDD nibwo PDD nanone yahise asohora itangazo rivuga ngo noneho birahagije pe ati muri ibyumweru bibiri bishize naracecetse atari ko abantu bari gushaka kunyica bari gushaka kunyicira character bari gushaka kurimbura reputation yanjye bari kunyicira ibigwi nubatse byose ati ibyo byose bandega ndabirambiwe ati niba abantu babashaka udufaranga babatindi babantu baza bakugereka ibya kugira ngo udufaranga waba ati reka mbabwize ukuri ibyo mwumva bandega byose ibyo bintu bibi nta cyana kimwe nigeze nkora ati ndetse yaba izina ryanjye iryo umuryango wanjye byose nzabirwanirira ariko bikomeza kumbeshya ahita hasi yandika mu ngusha ndidi combs byo tangazo yasohoye abamurega bari bamaze kubabana mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri kasi amaze guhabwa amafaranga ahise haza abandi batatu bamurega b'abana b'abakobwa avuga ati yamfashe ku ngufu mfite imyaka nanjye yamfashe mfite imyaka gutyo gutyo gusa nanone ngo abantu barengaga PDD ngo ikibazo nanone wabonaga ko gisa nk'aho kirimo ngo nibirega ahanini wasangaga bimaze imyaka igera nko muri 30 20 imyaka iri hejuru 30 niho bagore bakuru bazaga kumurega ngo yansambaje ifite imyaka iyi niyi nyiri muto byagenze ukuntu byagenze ukuntu ugasanga nibo bantu bari kumurega ariyo mpamvu ngo ibyaha nk'ibyo ngibyo ahanini bishobora kuba byatakaza agaciro ntagari ukuba ngo kira cyakira saza ariko ikibazo abatanga buhamya ahanini imyaka 30 ishize usanga bamwe muri bo baranapfuye abandi ugasanga barashaje hari imindi miryango bubatse ku buryo bataza kugutangira ubumenya ngo bavuge ngo nanjye nari mara uwo munsi twari turi gusangira ibyo biyobyabwenge byagenze gutyo ugasanga hari ubundi buzima yagiyemo ku buryo avuga ati ibyo bintu sinshaka kubyivangamo ugasanga ibyo bintu usanga bigenda uko bitinda bita agaciro ibintu noneho byahumiye kumira ari biragenda biba bibi mu kwezi kwa kabiri umuproducer bita ngo Lil Lord cyangwa se Little Lord ni uyu mugabo noneho niwe wagejeje yo PDD by'umwihariko uyu mugabo yareze PDD uyu mugabo ya ni producer wa PDD yareze PDD ikirego ndetse nacyo inyuma y'icyo kirego hari handitseho ko ago akeneye miliyoni 30 PDD ndarirwe ibyo yamukoreye ndetse abwe n'imuzamarira ya miliyoni 30 z'idolari others uyu mugabo ni producer wa PDD ndetse yamukoreye indirimbo zigera mu 9 mu mwaka ushize niko PDD yasohoye album bitaga Love muri bitsi na kasiga yitwa asiga yita Love PDD agiye gukorera album bita Love yiyambaje uno mu producer bita Lil Lord cyangwa se Little Lord ne amaze kwiyambaza uno mu producer yarabwiye ati rero wa musore we kubera giye gukora album kandi cha kuyikora vuba vuba hanzi basigaye babikora ibyo bintu ugamagara producer ukamutegera akaza mukagira ahantu wa muri mukaba mwabana cyangwa se mukamara n'igihe umunsi ku munsi mukabonana kugira ngo album yawe uyikore mu gihe gito cyihuse cyangwa se buruko ugize inspiration producer bahari muhite muyikorana ibyo bintu hanze barabikoragira muri narabonye menye hari abasigaye babyiyunguza ugafata umu producer ukamujyana ahantu kabisa mukamara igihe mwikorera ibintu byanyu uyu mu producer rero Lil Lord aravuga ati je PDD ubwo yamamagaraga ati nyeneye kukora album yanjye nkorera hi indirimbo 9 kandi kuko yarazimukore kuri album yarasohotse iyo umwaka ushize uyu mu producer
bidigira mutegera mubwira ngo ngiye kugutegera uze tube tubana ngo bavugana amafaranga yose iminsi muzamara mukora kuri album uze tube tubana urukugize inspiration umurera indirimbo umunsi ku munsi tube tubana urumva uyu mugabo yabanye na PDD amezi menshi baba mu nzimwe ukagiye urumva studio biri mu nzu amukorera indirimbo uyu mugabo atangaza ati PDD twarabanye hajya mukorera indirimbo kenshi gashoboka nka muri kodinga kenshi gashoboka yaba byutse kandi mu gihe kigiye gitandukanye kambwira ati dukore indirimbo gutya na gutya babanye igihe kinini uyu mugabo rero yatangaje ko muri icyo gihe yabanye na PDD ariho yaboneye amabara menshi ndetse ari nayo mpamvu ariga PDD reka duce mu kirego yamureza uyu mugabo yatanze ikirego gikubiye mu mapuro zigera muri 75 ariga PDD reka izi nzandika iki kirego tugice mu byihuse muri icyo kirego uno musore aregamo PDD akaregamo umwana wa PDD witwa Justin Dion Combs umuhungu w'imfura wa PDD ibyo muri kuraza kubyumva ndetse nanone akarega na studio ya PDD cyangwa se n'izindi nzu zitunganya imiziki zikora na PDD harimo itwa Charles Studio akarega Motown akaregamo Universal Music na Love Records izo zose ni ibigo bikorana na PDD byafite ngo serimo ni ibyo by'ama studio ye iyo Love Records Motown Charles ndetse yareze na Combs Global Enterprises ya PDD nayo arayirega ndetse arega na Universal Music Group uyu mugabo mu kirego cyatanze yaravuze ngo kuri album PDD twakoranye ndi producer wayo yitwa Love cyangwa se Love album iyo album nakoreye PDD mu gihe twabanye cyose twamaranye ati nabashije kubona ibintu byinshi nca mu bintu byinshi ndetse nkoreshwa n'akazi karenze ako yari yampamagariye ko kumubera producer yankoresheje ibirenze byari byanzanye kuko yari yanzanye ngo mbere producer nkora album ye ariko yankoresheje ibirenze telephone uyu musore atangira avuga ati ubundi amazina njya kuri uwo mwita Rodney Jones cyangwa se Lil Rod uyu musore atangira avuga ngo mu gihe cyose nakoranaga na PDD wumve ukuntu ikirego kigitangira tugiye guca mu nzandiko z'ikirego cye ati Mr. Combs niba avuga Mr. Combs wumve PDD nyine cyangwa se Sean Combs PDD ati PDD yaransabye nge Mr. Jones ko muri codinga bihoraho no muri codinga gakenshi gashoboka akona ko karimo gukoresha gatuna mugene kandi ibyo ngibyo nka muri codinga mu bihe bigiye bitandukanye ibyo ndari nako kazi kari kamuzanye binavuga ko ngo PDD uyu musore mukere gukunda avuga bivuga ko ngo PDD ngo yatse uno mu producer telefone yibundi telefone igendanwe bari telefone ya kugiti cyawe ati PDD yanyambuye telefone yanjye akajya yirikodinga ayifatisha amashusho amafoto tu video Usana none ngo impamvu PDD yari yirikodi yatse producer we telefone yabwiye producer aramubwira ngo iyo telefone urabona telefone ya PDD arukuna badashaka kuyuzuzamo ibintu urumva wazanye producer mu rugo bagira ngo bibasobanure neza mu byumve tubigende mu gaki PDD abwira producer we Jones ati mereza iyo telefone yawe kugira ngo PDD ahari nagira kamerodi ahita kirikodinga nagira utugambo yumva tumuje nka inspiration twimiziki aturikodinga turirimbe tukume muri telefone yande ya producer arayigumana kuko urubuga bwo mu bizu binini cyane yaba ari ku ruhande rwo hirya ku buryo producer mu studio cyangwa urahara ari abatapfa kuhita babonana ku buryo nyine cyagiye ubuzenguruka wuri PDD yari atwaye telefone y'uyu musore akajya yirikodinga ariko ngo bivugwa ko PDD iyo telefone usibye kwirikodinga ibyo yaririmbaga no mamelodi n'ibiki byose iyo telefone yatangiye kuyikoresha anayifatisha amavideo kuko urumva iyo telefone yabaga afite mu ntoki yaba ari amavideo amafoto ama audio ajya abakozi be aye ku giti cye ndetse n'amavideo y'abakozi cyangwa mumbabare y'abashyitsi ba PDD bamusuraga ngo bagakora ibikorwa bitemewe n'amategeko PDD ibyo byose bikibe kiri muri telefone y'uyu mukozi we uyu mukozi wa rega atanga kino kirego mu kwezi kwa kabiri yaravuga ati ayo mavideo n'amafoto n'amajwi byose ndabifite by'ibyaha PDD yagendaga kamerisha akoresha telefone yanjye n'amajwi n'ibiki byose n'amafoto cyane ko mu kirego cy'uyu musore n'amafoto yagendaga yatanga bigaragaza ko PDD n'abashyitsi bamusuraga bakoraga ibintu bitemewe n'amategeko ndetse uyu musore ngira ngo nureba ino foto iri hano iyi foto uri kubona iyi foto ni ifoto ya PDD ari kumwe na Cuba Gooding Jr ni umukinnyi w'amafilime iyi foto uriya musore bafotoye bari muri studio ndetse uwo musore agaragaza ko PDD n'uriya mukinnyi w'amafilime mukunda muri benshi Cuba Gooding Jr nawe biriya bikorwa nk'ibya PDD byo guhohotera abantu uyu musore yigeze no kubishinjwa Cuba Gooding Jr turaza kubigarukaho nakuse uwo musore ni umugabo mukuru ni generasiyo y'aba PDD muri 50 n'abagabo bose bakuru nawe biriya bintu bibamo ndetse uyu musore avuga ngo PDD nagiye mufata amavideo n'amafoto arahari byose agenda byatacinga kuri ibyo birego bye agaragaza ko PDD njye nkwaka ibiyobyabwenge byinshi cyane birimo nk'icyitwa ecstasy cocaine ndetse PDD uyu musore yagaragaje amwe mu mafoto y'ibirori yagiye afotora mu birori bya PDD ugira ngo nk'iyi foto nuyibona nuko isura y'umukobwa bayihishe iki kirego cyagaragaza ko ari ifoto PDD bya birori bye ajya akorera mu rugo rwe ngo PDD yari ibirori yakoraga bikazamo abana batujuje imyaka kandi bagasambana n'abagabo bakuru PDD yabaga yatumiye ayo mafoto n'amavideo uriya
uriya musore nabyo yarabifashe urugero rwa mbere ni ifoto uri kubona ikindi ngo PDD watunze imbunda zitari registered muri leta zambunda nyine ubutaragiye kutishyurira leta idakontura zambunda nyine zibanga ku buryo wishe n'umuntu batamenya ko ari n'isasu warashe cyangwa ari we warashe kuko imbunda yawe yarashe umuntu barabimenya iyo wayifashe muri leta nyine barayiregistering uwo musore avuze ko mu byaha bindi ashinja PDD harimo no kubatunze imbunda zitemewe n'amategeko ndetse akavuga ko PDD ngo ari umuntu ukunze kuzana abana b'abakobwa ngo akabashyira ibiyobyabwenge mu byo kunywa cyangwa se akabahata ibintu by'ibisindisha byinshi cyane ngo ubundi akabasambanya akishyura n'abantu b'indaya b'abagabo bakaza muri ibyo birori ngo bagasambanya abana b'abakobwa PDD ngo afite ngo ingeso yo gukunda kureba abantu nyine yakunze b'abakobwa hari abandi bantu bari kubasambanya wica ari kujya bareba n'abakamera ngo arabikunda ndetse nanone ngo bikaba bivugwa ko PDD ngo mu bantu uno musore arego no mu producer harimo n'imfu na wa musore w'imfura ya PDD uburyo ngo nawe biriya bintu nyine ngo ababizi kandi barabikorana nawe ngo abibamo PDD yamwinjije mu bintu nawe ngo bari muri ibyo bintu byose kugira ngo urabona uno mu producer noneho iyi ni ifoto yasohoye uyu ni wa mu producer turi kuvuga wareze PDD hano yari ari gukora indirimbo muri studio ya PDD uriya mugabo muri kubona wamufashe ku rutugu ni Cuba Gooding Jr umukinnyi w'amafilimu uhambaye cyane uno mu producer w'ibirego byose yareze PDD mu kwezi kwa kabiri byose bifite n'ibimenyetso amafoto amavideo amajwi ibyo bintu byose mu gihe yamaranye na PDD umwaka ushize ari kumukorera album yamufashe ibyo bintu byose uyu mu producer hano yari ari kuvuga ati PDD yigeze kugenda ndi muri studio ye azana umukinnyi wa filime ni umustari cyane cyane ariko ku rwego rwo hejuru Cuba Gooding Jr ati Cuba Gooding Jr araza mu bishya ndirimbo nakoreye PDD PDD noneho ngahita ambwira ngo abaye adusigaye ngiye na Cuba Gooding Jr ngo arahanagiye ngo byabe ndi nyine uvuga ngo mube muganira nk'abaziranye nyine yaramutaye mu pass ubwo ngubwo sigarana muri studio na Cuba Gooding Jr uvuga ndi kumwe n'umustari umuntu mukuru twakoze dufana ati uwo mugabo Cuba Gooding Jr yatangiye kumora kora amfata nabishaka ku matako myanya y'ibanga ahantu hose yashaka kunsoma nabishaka ati ku buryo byageze aho Cuba Gooding Jr ndamusunika Cuba Gooding Jr turaza no kumukeraho hari n'ibindi byaha byinshi yagiye ashinjwa cyane cyane bifite aho bihuriye n'ibyo ngibyo byo gushaka gusambanya abantu batabishaka gukorakora abakobwa ku bibuno batabishaka abakoresha n'ibiki ku buryo mbega ingeso Cuba Gooding Jr aregwa byagiye bituma atangira kubura akazi kamwe na kamwe muri Hollywood ko gukina amafilimi kandi umugabo yakinnye amafilimi meza twakoze twese tumufana amafilimi menshi nabasobanuriye n'icyamamare ndetse uno mugabo bikavuga ko Cuba Gooding Jr yari afite ibirego byinshi ku buryo byagezeho inshuti ze zose zo muri Hollywood reka tubivugire imwe birangira inshuti ze nyinshi muri Hollywood z'abastari zatangiye kumucika kubera ibirego byinshi yagiye ariko akajyanwa mu nkiko bavuga ngo yahohoteye abantu yasambanyije abantu batabishaka byagenze ukuntu uko yakubise igitsina gore ashaka kugisambanya ibyo byose byatumye abantu benshi bamucikaho abadirekta n'abaproducer benshi batangira kujya bamwima akazi kubera nyine ibyo mico ibyo birego byinshi biturabizi hari ibirego bifite abantu bakavuga ati abantu none batangira kubona ngendana n'uyu muntu cyane bazagira ngo turi kimwe ibyo byagiye bimuvugwaho uyu mu producer rero mu bintu ashinja PDD amushinja kuba yaramuhayemo passe Cuba Gooding Jr agashaka kumuhohotera ari kuza gukorakora gufata ahantu hose susi ko biriya bintu ari icyaha se abakobwa n'ujya ubona bagiye kuri gutuma umuntu yashakora kukibona nkora ku mabera nkora hehe n'abahungu bituwe ari igihe n'umukobwa aza kwikorakoreshwaho kujya njya kuba reka ngira ngo nk'ifoto ye muba muyibonye ko abanayiberetse ndetse uno mugabo cyangwa se uno mu producer John C. Lord Lilo ndakomeza avuga ngo PDD kuva najya gukorana nawe ati ki PDD buri munsi iyo twahuraga yankoragaho akaza akansuma akamfata ku myanya y'ibanga ubwo ni ubugabo bwe akamura kuri ahantu hose ku kibuno ati PDD yarambangamiye ngeraho none undarambirwa pe ati none PDD ikindi kintu ngo yaje gukora PDD ngo yaje kubwira no mu producer ko no mu producer umva yari yaramwimye nyine yaranze kwashya kaza kumubwira umu producer wundi ukomeye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika arambwira ati ariko wa musore we uri indunyima uri umu producer utanarenze cyane ngo PDD nibwo yamweretse video afite muri telefone y'umu producer ukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arambwira ngo uri indunyima urabona uyu mu producer urenze mwese mufatiraho urugero atarama mbega ni nk'uko waba uri umu producer uzamuka warimye PDD nko mu Rwanda tuvugurukira noneho PDD kugira ngo atume umuha akahita akuraho nka video ari kuryamana na Element kandi bombi ari abagabo ati Element si umu producer mwemere urabona ataramaye ni rwo rushya ndetse nanone uyu musore yakomeje ni Lord arega PDD avuga ati nk'uwo mu producer nyine nakubwira ubundi ni umu producer wamwita ngo
ati nakomeje kumwangira kuryamana nawe yimubwira ibintu by'ubutinga yige nabikora kuko ni umugabo ubatse no mu producer music producer Steven Aaron Jordan ati nibwo none yaje kunyereka video nkuko babwiraga yimu producer witwa Steve Jordan ari we wiri kubona imbere yawe numu producer ukomeye cyane muri tuzunze umwe za America Jones ndetse numu producer uyu really load afatira y'ikitegererezo atanyereka video ari kuryamana PDD ndetse no kuryamana nabandi bagaba arambira ati wese sikari umuntu umugabo gute se we abikora we mu producer unamufana umufatira ikitegererezo utabikora ibyo gibyo byakomeje kugivuga uyu mugabo akomeza avuga ati PDD yamujeje kunyeke muri icyo gihe cyose namaze nkorana nawe his various homes ndetse none none uno mugabo akona mu producer akomeza avuga ati ikindi kintu nabonye kwa PDD muri icyo gihe cyose namaze amezi yose namaze ndi kumukora album ye PDD urugo rwe rwose rwuzuye kamera kuburyo ibikorwa byose bireye mu rugo rwe yaba ari iby'abaryamanye yaba ari iby'abageze gute ibyo biroba yakoze nkuko rebabwiye amashusho yose bireye mu rugo rwa PDD yasigarana abayafite ndetse ngo PDD ngo ibyamamare byose bizi ko byageze iwe cyangwa yaryamanye nabyo cyangwa inshuti ze zaje zikasambana n'abandi bagabo bagenzi babo cyangwa zikaryamana n'abantu batuje imyaka cyangwa se zaryamanye n'uwo ari we wese mu rugo rwe kuri aba yahateguye ibirori cyangwa bamusuye ayo mashusho ngo PDD yose yabitse ari byo nakubwiye ibyo bintu PDD nabyo ibyo akora by'ukuri kodinga abantu ni ibintu bigize icyaha kandi gihanwa ubu winjiye mu buzima bwite bw'umuntu ugiye kumwandagaza izo video zigiye hanze ubuzima bw'umuntu hari igihe ubwishi burundu ari igihe yanakwiyahura cyangwa se mukaza agahagarikwa cyangwa se abakoranaga nawe bakabihagarika icyo kiba ari icyaha gikomeye cyane PDD rero ngo ayo mafoto yose y'abantu bose bagiye bitabira ibirori bye ngo ayo mafoto barayabitse uyu ni wa muproducer agiye kukubwira uyu muproducer akomeza kubwira Lil Lord avuga ati PDD nanone iyo yajyaga gukaraba urumva PDD yamugenzi y'igihe kiri na mugende cye kiri ati iyo yajyaga gukaraba yarampamagaraga nkaza agakaraba nicaye aho ngaho ari kubonera sitora akabwira ati nshara ndetse nanone uno mu producer akomeza avuga ngo PDD mu rwego rwo kugira ngo nanjye muhe cyangwa turyamane anyumvishe ko ibintu byo kuba naryamana nawe ari ibintu bisanzwe cyangwa se ibintu by'ubutinga ari ibintu bisanzwe ngo PDD yaje kumbwira undi muraperi baryamanye atari ko uyu muproducer ubwo yari kubitangaza mu kirego cye ntabwo yigeze avuga amazina ya PDD amazina y'umuraperi waryamanye na PDD ukomeye ahubwo yaravuze ngo mu kirego cy'uyu musore kugira ngo nyine ahishire akabango umuraperi yaravuze ngo PDD undi muraperi basambanye ni umuraperi ukomoka muri Philadelphia ndetse wakundanye na Nicki Minaj as well as quote ibyo ngibyo aba ndetse PDD uwo muraperi bari bose bahita babyumva nyine umuraperi ukomoka Philadelphia uhuru yiririmba Philadelphia karitsiye yigakura mwirwa muri rimba ngo zakajyasi hehe umuraperi uririmba Philadelphia uhakomoka wakundanye na Nicki Minaj na wundi bamwita Mick Mill ubwo nokuvuga ngo kandi kuko hari na video yigeze kuzenguruka baze kwibashyiriramo Mick Mill ubona PDD uburyo amufatamo uburyo PDD yita Mick Mill ngo dadi Mick Mill ari mu mazi baraza kwibashyiramo muraza kuyibona ukabona ko ari makano muri iki kirego cy'uyu mu producer yavuze ngo PDD undi muraperi basambanye ni uwitwa ngo ni umuraperi ukundanye na Nicki Minaj ukomoka muri Philadelphia ubwo abantu bose n'isi yose bahita bamenya ko ari Mick Mill nta wundi ndetse nanone uno muhanzi cyangwa se uno mu producer mumbabarire yarakomeje muri icyo kirego cyaravuga ati PDD nanone hari undi muntu basambanye abafitiye amavideo ye ajya anavuga witwa nde ntabwo yamufuze izina ariko yavuze ngo ni umuhanzi uririmba R&B ndetse waririmbye uheruka kuririmba muri Super Bowl za half time za Super Bowl uwo abantu bose bagahita avuga ko ari Usher Raymond Usher n'ubundi bizwi ko ajya kuza mu muziki yazanywe na PDD akiri akana gatonya rwose kafite impano kabyina PDD niwe wakazanye asaba iwabo w'akana kari gafite icyo gihe imyaka 13 ka Usher Usher ajya kuba mu rugo rwa PDD barabana ndetse Usher Raymond yigeze no kwitangariza ubwe ku giti cye aravuga ngo ubwo nabanaga na PDD nabonye ibintu mu rugo rwa PDD umwana ufite imyaka nk'iyo nari mfite icyo gihe ndi umuhanzi PDD amfasha urumva ababyeyi nyine ababyeyi umubyeyi abonye umuntu w'umugabo nka PDD afite repo afasha abahanzi ni umusore kuba wafata akana kawe k'imyaka 13 kagahungu ukavuga ngo gahaye uriya mugabo wenda tuvuge w'umuhanzi agende be babana ni umukire agafashe mu miziki yako ni ibintu wakora vuba pe wenda ushobora kumwimana uvuga ati ni umugore atazanamfatira umwana ku ngufu umuhungu ariko uvuga ati ni nka mukuru we umugabo ku mugabo icyo gihe ababyeyi ba Usher bafashe Usher afite imyaka 13 bamuha PDD umwana ajya kubana na Usher Usher muri televiziyo yakoze yaravuze baramubajije ngo yakomeje avuga ngo mbana na PDD nabonye ibintu ntakagombye kuba narabonye ndetse ari naho PDD igeze kuvuga ati nararanaga na Usher meze nko bivuze yasinze acinzwe twararyamaga mu gitondo rwose tukabyuka abantu bavuga ati mwararaga ku buriri bumwe gute abantu babagabo mufite ibyumba bigiye bitandukanye nanone ikindi
asha muri yo interview amaze kuvuga ngo hari ahantu PDD yarafite twajyaga haberaga ibirori bikindi biki akadufasha tukaga baramubashe asha Raymond baramuza ngo ese ubwo buzima wabayemo ubana na PDD ukiri muto aho hantu wabaguri nyine bagufasha wakwifuza kohereza uyu mwana wawe nawe ngaki kubana na PDD w'umuhungu asha Raymond adatekereje kabiri se avuga ngo oya ntago nakoreza uyu mwana wawe wa PDD ukahita wumva ko icyo yahaboneye gishobora kuba atari ikintu kidasanzwe muri iki kirego rero n'umusore aravugamo nanone ngo undi mu bantu basambanyijwe na PDD ni umuhanzi kuririmba RNB uheruka kuririmba muri Super Bowl abantu bose barabizi ko umuntu uheruka kuririmbamo ni Asha Raymond ibyo murabizi ubwo nawe ukaba agiye kuri list y'abantu bahohotewe na Asha nako na PDD mubabarira Asha yahohotewe na PDD uwo muhanzi na wundi gukora ababwiraga ni Mick Mill abantu bose nubwo bagerageje guhisha amazina ariko Mick Mill birazwi ko ari umuntu wakundanye na wakundanyeho na formed at the Super Bowl could be Usher on Twitter. Mick Mill cyo gegera ngo n'ukwezi gushize mwarabibonye izi nkuru zimakimara kujya hanze imbuga zose zaragiye zibasira Mick Mill kuri Twitter ahantu umusego ngo Mick Mill yasambanywa asambana na PDD asambana na PDD abantu bose baramwibasira Mick Mill cyo gegera ngo yaje aravuga ngo imbuga zose cyangwa se ati imbuga zose hirya no hino zikomeje kumpostinga zishaka kugaragaza nkaho ndu umutinganye atari kugiye nahinduye amategeko y'abantu banjye ati abaturage mbaha amamiliyoni ndabafasha nyine agenda afasha abaturage abakeneye bafite ibibazo ati ndabafasha ati none kubwiye mpamvu abantu nka bariya babereyeho kugira ngo bangize isura yacu twebwe nk'abirabura cyangwa se abirabura biteje imbere bagerageza no gufasha abandi birabura ngo bakure mu bukene muri gushaka kunsebya no kunyicira izina nibwo Mick Mill yavuze ngo ibyo ngibyo kuri njye ntabwo bikora ati muri kugerageza kunyica atari kuko mugerageza kunyica na nyuma y'urupfu nzaza ndi munini kurusha uko nguko ndi ati kandi ubu ngubu ntabwo ari njye ahubwo ni Imana ibinkorera niko yavuze agerageza kugaragaza ko atari umutinganyi kuko imbuga zose zari zamuhagurukiye zivuga ngo Mick Mill umuraperi twemera nawe uryamana na PDD harashya muri abashe gusa amavideo menshi yagiye asohoka utuntu bagakorana na PDD tukabona ko rwose ibyo bintu ari byo rwose hashya rwose Mick Mill na PDD baryamana ndetse undi muntu waje akabikaza bigatuma Mick Mill avuga ukabona ko yarakaye ni umugabo muzi mwese w'icyamamare bamwita Andrew Tate. Andrew Tate ibibazo bikomeje kuzamuka nawe uzikawura mu bibazo nawe bajya bavuga ngo wacuruza abakobwa angagira gute ariko akenshi bikagaragara ko atari byo bamuziza nk'uko bigenda bigaragara. Andrew Tate niwe yaje kuri Twitter icyo gihe cyangwa se urubuga rusigaye rwitwa X. Andrew Tate mu rwo rukwezi gushize ahita avuga ngo mbese koko PDD aryamana na Mick Mill akanasambanya Asha ni Andrew Tate umugabo ufite influence nini ukurikirwa n'abantu benshi washa byandika kuri Twitter cyangwa se kuri X abantu bose akimara kubyandika Mick Mill byaramubabaje kuko uyu mugabo ubyanditse ni umuntu ukurikirwa cyane Mick Mill rero yasaza amusubiza ameze nk'uri kumucyurira amubwira ati ariko bro wese nigeze kumva avuga ngo gucuruza abakobwa TF ubundi ufite icyo kibazo bro ngo ni Mick Mill washa amusubiza question Andrew Tate ahita nawe asubiza Mick Mill amubwira ngo ariko ngiye mbashije ikibazo abantu bose igisubizo mwari kuma ni yego cyangwa huye kucuje unyurira ibyanjye ibirego banshinja wari Andrew Tate ko nge igisubizo ikibazo mbajije cyari gusubizwa yego cyangwa huya ariko abantu bose bari kuvuga ngo bara gusambanyisha Mick Mill wasubije yego cyangwa huye cyane abandi bakagusubiriza ni Andrew Tate. Nanone tuvuye kuri ya tugaruke kuri Asha Raymond. Asha Raymond hari interview yigeze gukora ayikorana n'umugabo bita ngo Howard Stern Show. Ni interview umugabo nyine ugira ikiganiro cyitwa Howard Stern Show ni show yiwe. Asha Raymond mu myaka ishize yigeze gukora ni ikiganiro n'uyu mugabo umugabo aramubaza ati si ubuzima bwari bumeze gutukira umwana kubana na PDD byari bimeze gute. Asha aravuga ati nagize amahirwe yo kubona ibintu. Ati nabonye ubuzima butari busanzwe narabyiboneye pe. Ati bimwe byari byiza ariko none byari ibintu mumbabarire byari ibintu mbega bisa nk'ibidasanzwe byari ubusazi kubana na PDD icyo gihe tukibana banyitaga ngo baby boo ibaze PDD yitaga Asha bakibana yamwitaga ngo baby boo bya bintu bikomeye ikindi Asha yongeraho ngo muri iki gihe ababyeyi bari baramaye ngo ujye kubana na PDD PDD ntabwo ari wa muntu nyine ugukarira uvuge ngo ni hari umuntu mubana nyine akagushyira ku murongo akakubwira ati bisi byo wikora ibi nka bya bindi nyine urabona nk'iyo Asha urumva PDD yafasha guno muhanzi urumva ifasha umuhanzi ari ibintu umubwira ati bintu by'amanica ni bibi ibi bintu ni ukwiteza abantu wikwishyira hanze wikwise bya gutya na gutya nyine umukira inama nyine umushyira ku murongo nyine nk'umupeti nyine ufasha Asha we akomeza avuga ngo PDD ntabwo yari umuntu ukira ku murongo nyine wa muntu ugushyira kuri discipline akubwira ati bibikore ibi wibikora ati PDD yarandikaga agakora ibyo nshaka nyine nk'umwana muto
umwana muto ibyo akora byose. Be a young man. Ndetse Asha akomeza avuga ngo iteka azahora ari umuvandimwe wanjye. Ndetse Asha nibwo bamubwiye icyo gihe muri iyo interview nibwo nuko nari maze kubikubwira bamubaje ngo ese wakohereza umwana wawe nawe ngo ajye kubana na PDD ko numva PDD nyine uvuga ngo iteka azahora ari umuvandimwe wawe nawe abona ubwo busimo nk'ubwo wabonye. Hell no. Yesu avuga ngo hell no. Rekarika. Ntabwo ibyo bintu nabikora ntabwo nakohereza umwana wanjye kubana na PDD w'umuhungu. Icyo kintu ariko uracyumva. Umuntu mwarabanye uri kuvuga ko nari ibirike yakure ukavuga ngo nagwa muri kagaje kubana n'umuntu uko ubusa ibyo haboneye ari mpamvu abantu bica bavuga ngo ashabura ari ku bantu bahuye n'ibibazo byinshi kuko yasambanyijwe na PDD kubera kirakana kugeza uyu munsi w'umuntu undi muntu nanone umaze iminsi nawe abigarukaho ni umugabo bita Kate Williams uyu mugabo Kate Williams ni umugabo ukina amakomedi ni umuhanga cyane mu makomedi ye zino za stand up comedy n'amafilimi menshi yagiye yakina uno mugabo Kate Williams ni icyamamare ngira ngo mu minsi ishize mwagiye mubona ibiganiro yagiye akora sinzi impamvu ntarabibazanira agaragaza bimwe mu mabanga abera muri Hollywood agaragaza gutinganya buberamo ibikorwa bibi byinshi inyuma uburyo bicamo abantu uburyo bafatamo abantu uburyo basebye ibindi bintu byinshi bigaragaza bimeze nk'abimena amabanga y'ibivugwa muri Hollywood amayiluminati n'ibiki byose mwarabibonye biraribwa cyane ashyira hanze abantu benshi barimo abakomediye benshi ba Kevin Hart n'abandi benshi cyane yashyize abantu benshi hanze uyu mugabo Kate Williams niwe nawe mu minsi yashize wigeze kwivugira ngo nakiye muri bya biro bivuga ngo ni bya PDD PDD akiri biro rubunda kira show zizwe ku buryo abantu bose bavuga ngo nawe wagiye muri show ya PDD nawe wagiye muri show ya PDD umuntu utarajya muri show za PDD nyine abadasanzwe kandi ari icyamamare kuko ngo habera amabara n'imburi nyamabara ushaka nyine gukora amabara uba ugomba kuba waragiye muri show za PDD ni show ategura ngo kuva kera ziza abastari boss ndetse izo show za PDD ngira ngo na Michael Jackson niwe atarapfa yarabivuze ati nagiye muri show za PDD PDD atangiye gutegura ayo mashow kuva kera ubwo PDD kiga n'amasegonderi yateguraga ibintu by'ibirori mu mashuri n'ibiki agatumira abantu nibyo byagiye bituma azamuka gake gake ni umuntu nyine wari ugukunda gutegura ibirori amaze kubona amafaranga yateguraga n'ibirori nk'ibyo ngibyo abantu b'ibyamamare baza bakisanzura avuga ngo turi ibyamamare nta mufano tubona dukora amabara Michael Jackson niwe yigeze kwivugira ati nagiye muri show ya PDD kabisa PDD arumirwa ati nawe uri hano ariko icyo kivuga ko PDD yatangaje ko Michael Jackson gakinjira mu kirori cyaraje kwirebera Beyonce niwe yari ari muri icyo kirori Michael Jackson kandi ngo agashaka Beyonce azanashya ibintu nk'ibyo tuzagira umwanya wabyo urumva ibirori bye ni abantu benshi bagiye babijyamo ariko abenshi bavamo bavuga ngo sinzabisubiramo uyu mugabo Kate Williams yigeze kwitangariza mu minsi ishize n'umukomediye yaravuze ati muri interview yakoranye na Vlad ati nagiye muri ibyo birori bya PDD ati ariko ikintu cyanunguye ibirori yari yateguye uyu munsi byari birimo abagabo gusa n'abasore nta mukobwa wari urimo ntacyo PDD agira ibirori bitangaje ashobora gutumira abakobwa ashobora gutumira abaminiri ashobora gutumira abagabo gusa atumutse yateguye ikirori cy'abagabo gusa ati mageze na mwiyo tuyoga duke ndaje ndabatereka n'itayire mani urumva sho nyine nk'iyi ngiyi urumva Kate Williams ubwo yari agiye avuga ati turahasanga za mvugo z'abahungu b'iyi minsi ngo turahasanga ibyana Kadafi ujya mu biruhuko we yateze Kadafi wakwicaye tugakora akazi ngo nzakora ejo ngo ngiye mu birori ngo hariyo n'ibyana we na shambani No, Kate Williams ubwo yageze mu kirori ku mugani wa Kadafi asanga nta byana bihari itavuga ati hano ndabona hari abagabo gusa nditahiye ndetse ngo Kate Williams bivuga ko ngo PDD yatangiye gusa nk'umukora kurabwira ati ariko nta n'iribi hano twagushakiramo n'umugabo uyu mugabo Kate Williams yaramusubije ngo Jesse ndi umutinganyi nta nubwo nanaryamana nawe kugira ngo uryamana n'abagabo niko Kate Williams yamubwiye Kate Williams amaze iminsi amena amabanga y'abantu benshi bibera muri Hollywood hari interview amaze iminsi akoze zaribwe n'amamiliyoni atabarika y'abantu ejo bundi nzayibazanira mukore subscribe uyu mukomedi nanone uno mu producer nanone Lil Lodi akomeza ashinja PDD avuga ngo mu mwaka 2022 kuri Thanksgiving umunsi wa Thanksgiving ati umunsi umwe ndi muri studio ndi kumwe na PDD haza umuraperi kazi bamwita Young Miami ni Young bavuga Young Miami kuko ni Young Miami cyangwa se Young Miami kubishaka ariko ntabwo ari ya Young muzi bandika ku bantu bose ni Young Miami wa mukobwa kazi w'umuraperi kazi ati uriya muhanzi kazi Young Miami yarinje uyu mugabo uri kubivuga n'amafoto yose muri kubona iyo foto ni amafoto y'abafotoye bari muri ya studio ya PDD we ibimenye ibi iki kirego cy'uyu mu producer we cyo kiriya rero ko kigiye gifitemo amafoto amajwi n'amavideo byose uyu mu producer akomeza avuga ngo kuri uwo munsi nari nicaye muri studio kuri uwo munsi nyine wa Thanksgiving wa 2022 gutyo PDD arangije azana umuhanzikazi witwa Young Miami usanzwe akorana na PDD ndetse ngo uwo mu producer akavuga ngo uwo Young Miami yazanye n'umukobwa avuga ngo ni mubyara we wundi umukobwa ati ikintu cyabaye PDD yampaye ibintu by'ibiyobyabwenge ndabinywa ampa ibintu by'ibiyoga ndabinywa avangira ibintu kabisa ntari imenyereye ati nibwo naje gushiduka
ameze nkaho yari yanzaniye abakobwa ngo ryamane nabo uko ari bibiri nuko nabwiye PDD afite ikibazo yigirira kimeze nk'uburwayi twagiye tubibona kenshi abantu bawe mushinja akunda kureba abandi bambare gukora biriya bikorwa bitiyubashye by'ubupfura by'ubusambe ati PDD nibwo nashidutse natangiye kuryamana n'abo bakobwa ariko uyu producer akavuga ko nabwenge yari afite ati cyo gihe naryamanye n'uwo mukobwa w'umuhanzikazi witwa Yang Miami ndetse namubyara we ariko mu gitondo mcyutse nsanga na PDD nawe turyamye ku buriri bumwe umugabo ndetse avuga ko PDD yamuhohoteye yamufashe ku ngufu muri iryo joro nawe yaje akamusambanya agasambanya mu producer amaze igihe kinini yaramwimye yaramukuye pakwebye ndetse ari nayo mpamvu mu kirego cy'uyu producer arimo kuba harimo no kuba PDD yaramusindishije yarageze akamukora ari abagabo babiri akamutinga ndetse akavuga ati PDD yanesheje umutwe yihungabana yaramutiraga buri munota yamfashe ku ngufu yatumye ryama n'abakobwa nifuzaga yangurishije ama ibiyobyabwenge amushinja ibintu byinshi muri iyo dosiye ndetse muri iyo dosiye uno mugabo akomeza anavuga ati PDD undi muntu ugomba kuzabihanirwa ni chief of staff wa PDD PDD urumva ni umukire ufite ibigo bikomeye cyane PDD iragira chief of staff w'umugore uno producer agiye kuregera u chief of staff amubwira ati uriya mugabo rero boss wacu ajya nkora koraraza akagira gutya na gutya iki niki uwo chief of staff wa PDD abwira uno producer amubwira ngo yari lord arambwira ngo umva ngo PDD ntagara kwa kwanga cyangwa ari ubutinga cyangwa ashaka kugotera tuya atabwo PDD yo gukunze rika bikwereka urabizi naba ari mudufuri ikuriya bikwerekaza gusoma gukora koragira gute chief of staff agerageza kubyoroshya kandi umugabo yabonaga ko bikaze wa chief of staff wa PDD bamwita Christina Colum nawe bivuga ko ari nawe muntu wundi ngo ubutanga amategeko ku bakozi ba PDD muri urwo rugo rwa PDD mu bindi byaha uno producer yabonye ko uwo mugore chief of staff wa PDD nawe uri kuregwa muri iki kirego avuga ati niwe umufatanya cyawa PDD niwe ahari n'umushakira baryamana niwe umuhamagarira udukobwa niwe ujya guhamagara ba basore baza kuryamana n'abantu muri urwo rwa PDD bega niwe mbega gukurikirana ibintu byose amwita Christina Colum ndetse o Christine akora mu no producer no yamureza avuga ngo uriya mugore umva muri iki kibazo ufite ko PDD akora ambwira ko ari ko PDD reka abantu bakunda nta birenze ndetse uno mugore nanone ngo aba yarategetse abakozi bose bo mu rugo rwa PDD bano bagabo bagira ama mansion bagira amazu manini ntago ari ibintu byacu usangwa mu nzu y'icyumba kimwe na salo cyangwa muri shamburete nyine hahamba niyicariye wapi usanga bano bagabo bano ba PDD usanga akira ibizu binini cyane ku buryo ashobora guturuka akazajya kugera hano rwose ubona ko hari kuri cyane niyo mpamvu ngo uyu mugore we chief of staff yarabwiye abakozi bose bakorera PDD baba bo mu gikoni baba bakorupa buri mukozi wese ukora kwa PDD uriya mugore ngo buri gitondo iyo baje ku kazi arababwira ngo bagendane ubwoko bw'ibiyobyabwenge ku PDD gafata ibiyobyabwenge by'amoko atandukanye zuza ecstasy amakokayine gufatira ubwoko bwa buri kiyobyabwenge bino amawidiyo n'ibisanzwe harara nemewe iyo ayanywera no kuri za live za Instagram n'amafoto wose yaba yafite ibyo byo ni ibintu hara bisanzwe abafite buri kiyobyabwenge cyose rero buri mukozi wese ukora kwa PDD agomba kugenda n'ibyo biyobyabwenge ku buryo PDD naza kubyuka atari buze kuvuga ngo ikiyobyabwenge nagiye kugisanga kurebe imuvune ku buryo buri mukozi bashobora kuba bahura akibyuka yakubitana no gukora pamubwira ati mereza kandi ugomba kugenda ku bwoko bwose kugira ngo hari igihe abyuka ashaka iki icyo abonye nyine akahita afata icyo ngicyo nyine urumva ariko bigomba kugenda ugomba kuba mufite ibyo biyobyabwenge ubiha abakozi rero nta wundi ni Christian akora mu rwanda chief of staff wa PDD buri mukozi wese PDD muhuye akagusanga nta kiyobyabwenge ufite guhita ukimuhereza ahubwo ukibaza bano bagabo babona kuri ukurikije ubuzima avuga kuri PDD ibiyobyabwenge nko buri kanya aba afata ibindi biyobyabwenge ntabwo akunze kuba ari soba ariko ugasanga umutima wabo uri mu kazi business baguma ari abakire ari abaherwe nta kindi batekereza ni ukwagura ibikorwa by'ikanda ku urumurimo we neza ariko inaha sinzi ibibazo bihari n'umweye ku nzoga kabiri ahita yica akazi akagatabura ariko bano bagabo bo bagwa ibintu bahora muri ayo mabara ariko business igakomeza zikagenda ariko ibiyobyabwenge urumva ko umuntu atabishoboye ndetse uno muproducer akomeza avuga ngo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri 2023 akomeza avuga ngo nizera ko neza PDD yamaye ibiyobyabwenge ndetse ndibuka ko nakangutse nambaye ubusa mfite isereri byancanze ndi mu buriri ndyamye nanone ndyamanye na PDD nanaryamanye n'abagabo babiri yari yazanye b'indaya hari abagabo bigurisha b'indaya ndyamanye nabo ibaza ibyo byari bayi kangahe no producer avuga ati icyo gihe nabyutse ntazi iyo njya nataye umutwe nzenguruka mu nzu nta n'imyenda nambaye ntazi ibintu PDD yankoreye n'izo ndaya z'abagabo yari yazanye nari ibyutse nsanga turyamanye mu buriri urumva baramuhohoteye
author. Ndetse nanone uno musore uno mu producer akomeza mu kirego cyavuga ngo Mr. Combs cyangwa se PDD ati ni umuntu ukwegera cyangwa se ni umuntu buri kanyu guhinduka. Ati ni umuntu rimwe ushobora kubona ukabona ari kugusezeranya kuzaguhikorera ibitangaza kuko PDD mu kire. Ati PDD rimwe yarakwegera ukabona ari kugusezeranya ibitangaza azaguhisi n'ijuru ukabona ni umuntu ubanye neza. Mu kanya gato ukabona yahindutse kubera bya bintamo ukabona yahindutse ari gushaka no kukubita agutera ubwoba. Ati PDD njye ubwanjye yigeze kuntera ubwoba. PDD aranyibwirira ngo ikintu cyose ashaka arakibona. Ati bibaye ngombwa yakwica na Janice Combs ubwo ni mama we. Ari PDD uvuga ati njye na mama wanjye Janice Combs namwica. Bibaye ngombwa ko nimwica ari bwo ndi bubone icyo nshaka cyangwa icyo nshaka kigakorwa. Yagase. Ati uyu ni amagambo PDD yanyibwiriye ubwe. Ati ndetse ibyo byanteye kuko ngo avuga ni nanjye ubwanjye yanyica. Ndetse uyu PDD turi kuvuga mu bindi byaha yagiye ashinjwa byagiye binurwanurwa kuva kera mwagiye mwumva bivuga ku PDD. Murabizi niwe wafashaga Notorious B.I.G. bivuga ko PDD ari wagambaniye Notorious B.I.G. ngo amwice. Ndetse na mama wa Notorious B.I.G. yigeze kwivugira ati icyo nzi cyo Notorious B.I.G. ni ubwo yafashwaga na PDD. Notorious ntiyakundaga PDD habe na gato. Yaramwangaga ati ndetse yanapfuye habura gato ngo amusezeranye kwikorana. Bikavuga ko PDD ari wishe Notorious B.I.G. kugira ngo asigarane ibihangano by'abicuruzi byari bimeze neza. Cyane ko n'ubundi yaramaze kumenya ko Notorious ashobora kuba agiye kumucika akigendera batari atamwivugamo ubwo yakwibaza impamvu atamwivugamo. Nanone bikagaruka bivuga ko ikindi kiganiro twakoze ubushize ubwo bavugaga umugabo bivugwa ko ariwe wari uhari ubwo Tupac yapfaga. Mwarabibonye ko umugabo yavuze ati wari wadusezeranije amafaranga wadusezeranije miliyoni y'idolari kugira ngo twice Tupac ni Mr. Love ubwo muramuzi n'ubundi ni PDD usigaye yita Love no ku mbuga ze zose hose. Ati umuntu wari watanze amafaranga kugira ngo twice Tupac ni PDD. Ari nabyo abantu bose bari bagikurikira bavuga ati biraza kugaragara ko nyamara PDD ari wishe Tupac. Reka ibyo tube tubiretse n'ubundi twabikozeho twikomereze ku birego uyu mugabo akomeza murega. Ndetse nanone ngo uyu muproducer yakomeje atangaza ko PDD n'ubwo yagiye abimwibwirira amubwira ngo njyewe mfite ubushobozi bwo gukoresha umukuru w'abashinzwe umutekano ba PDD. Uyu PDD agira nyine abashinzwe umutekano we bicara kumva bafite nyine ubahagarariye. Ngo uhagarariye abashinzwe umutekano ba PDD ngo umuntu PDD adashaka uwo muntu baramugurisha urapfa nyine n'umurambo wawe ntibazakubone burundu ngo ibyo bintu barabikora. PDD arabikora. Ndetse PDD bikaba byaragiye bivugwa ko afite bamwe mu bayobozi bakorana mu nzego cyangwa se abapolisi bakomeye bakorana bari ahuraho amafaranga nyine buri kwezi bari kuri payroll yiwe rwose bahembwa. Ariyo mpamvu ngo bivuga ko urupfu rwa Tupac n'ibindi byose yagiye ashinjwa n'abantu agenda yica ariyo mpamvu bitajya bijya ahagaragara. Ndetse ngo hari n'abavuga ngo PDD kuba ku munsi wo kuwa mbere polisi yagiye kumutera mu ngo ze ngo bamusake bigahurana n'uko ku cyumweru yari amaze gufata indege yambutse yigendeye. Ngo bivugwa ko nanone ari b'abapolisi nyine abahamaruswa babahimba nyine babamuriye akara bakamubwira ati bro ejo leta izakwata kizaza kugufata byaba byiza urayo ucitse kuko nta bundi buryo bishoboka ko PDD polisi yajya kumufata bigahurana n'uko yari yambutse yafashe private jet ye yaraye agiye kandi ari dimanche. Ariyo mpamvu bavuga ati PDD afite abantu bakora mu nzego baha amafaranga baba bamuriye akara ati hunga byakomeye. Ndetse nanone ngo PDD mu bindi bintu ngo iyo amaze gusinda akora ngo PDD amaze gusinda ngakura y'imbundu uyu ni umuproducer uri kubivuga babanye mu nzu ati PDD ari igihe amara gusinda rwose agakura y'imbundu ukabona kanzi mu muntu arayimutunze mbere arimo ari ikintu cya mbere giteye ubwoba cyangwa kibi cyane gikura umutima n'umuntu kugutunga imbundu. Sinzi mwebwe niba barabatunze imbundu ariko bitera ubwoba cyane binyura uwumva wapfuye. Ati PDD akunze gukura y'imbundu akayitunga umuntu rwose akagukanga akakubwira ukuntu yanakwica ntihagire n'inkurikizi. Ndetse ngo PDD ngo yigeze gusinda ari kumwe n'uyu muproducer ngo yigamba ikikorwa kigeze kuba mwaka w'1999 cyabereye muri night club aho PDD habuze gato ngo bamufunge. Ibyo bintu bakurikirana amateka y'ibi bintu baba babizi. Muri 1999 PDD yari ari muri club yari ari kumwe n'icyo gihe n'uwo bakundanaga ari Sheri we ariwe Jennifer Lopez n'umukobwa mubona uririmba ukina n'amafilimu icyo gihe akundanaga na PDD. PDD ariko guherekera yari umuntu watanje. Ndetse ngo bivuga ko ngo PDD ngakomeza avuga ngo uwo munsi ubwo bari muri iyo club ni amagambo nyine ngo yavuze amaze gusinda ikubwira ngo umuproducer byose aba bifite n'ibimenyetso. Ngo PDD yari ari kwigamba avuga ngo muri 1999 ubwo nateretanaga na Jennifer Lopez twagiye muri club. Ati Jennifer Lopez niwe warwazaga imbunda mu isakoshi kuko urumva abagore ari ukuntu abantu batabasaka umutekano wabo nyine baba bizeye abakobwa turabizera cyane kandi nibyo. Jennifer Lopez rero ngo muri iyo club ubwo binjiragamo niwe wari utwaje imbunda PDD. Ngo bageze muri iyo club nibwo haje kuba imirwano haba imyivumbagatanyo. PDD akura y'imbunda arasana n'abo bantu arabarasa ubwo imbunda nyine wayimuhereje ni Jennifer Lopez wayimuhaye PDD ubwo yatishe rimerezi yo kudaho ngaho. PDD arasa abantu batatu ndetse PDD icyo gihe ngo bari bagiye kumufunga. PDD yari ari gukomeza yigamba abwira umuproducer Lil Nod amubwira ati icyo gihe bari bagiye kumufunga
kubera abantu batatu naye narashiba rakomerika. That Holmes admitted atariko is artist. Nahise mfata umwe mu bahanzi bari bari muri repo yanjye nafashaga kuko icyo gihe Pio yari afite amarimba afasha abahanzi. Mpita mfata umuhanzi bitaga Shine, dore nguyu Shine. Mpita mfata Shine, mpita mubwira ni Emery Cyakarewe warashe abantu ufate n'imbunda, ndaguha miliyoni y'idolari. Ugende bakukatire. Hari ukuri wemeri cyanjye nujye tukavuga ati ndemeri cyaha bakagufunga. Imyaka bakayigabanya cyane ko nari umuntu wari wapfuye abantu bari bakomeretse. Uyu mugabo bivuga ko bamukatiye imyaka icumi ariko iza kugabanuka nyine, bagukatira imyaka icumi ariko nyine ukamushurira ugasanga imyaka ibaye mike cyane kuko wemera icyaha utaruhije urukiko. Uyu mugabo bamuhaye miliyoni y'idolari ni Shine muri 99 amafaranga yari menshi cyane, n'uyu munsi ni menshi cyane. Yemera icyaha, icyo ni ikirego. PDD bavugaga ko abantu bose bari bari muri club bavuga ngo PDD niwe warashe abantu, niwe warashe abantu, ariko polisi ije wari umuhanzi we Shine aravuga ngo wapi ntabwo ari polisi warashe abantu, n'iki warashe abantu, ndetse ahita yemera kujya gufungirwa PDD. Ngira ngo urumve imbaraga PDD yahoranye kuva kera. Ndetse no mu producer Jones cyangwa se Lee Lord agakomeza avuga ngo ibyo bintu byose binabonaga PDD yanyereka kuko ubuzima bwe bwose bwatumaga mutinya, ku buryo nakoza rupumu mfite ubwoba avuga ngo sibyo uzabona nandukanye n'uyu mugabo. Ngo urumva nawe akanyaka ariko kose kukwica ni ibintu byoroshye cyane. Ari nawe rero bari bari kuvugira ati ibi biri muri iki kirego cy'uyu mugabo, uyu muproducer, kuko na Jennifer Lopez yagarutswemo nawe ashobora kuzisanga yahamagawe mu rukiko. Bagiye babigarukaho bavuga bati Jennifer Lopez nimba 99 ariwe wahereye watwaje imbunda PDD, PDD ajya kurasa abantu nimba ari nawe wayimuhereje, icyo gihe byakwitwa ubufatanye cyaha. Ariko rero bakavuga ati kuko n'abantu babipfiriyemo azaza mu rukiko atanga ubuhamya nk'abandi, bivugweho n'iki, ibyo bizaba biri kwica izina rya Jennifer Lopez. Ari nayo mpamvu bavugaga ngo abantu Jennifer Lopez ashobora kutagira icyo ikibazo ntanafungwe, ariko bizagira icyasha bisiga kuri kariyeri cyangwa se ku kazi ka Jennifer Lopez. Kuko Jennifer Lopez urumva Jennifer Lopez ngakiri umukobwa ukiri mutonya akiza mu miziki, yakundanye n'abo bahanzi b'abaraperi babanye abo ba PDD, babantu nyine bafite amashagaga ari abasore nyine, abantu benshi bakunze kuvuga ngo ni abarare. Gusa nanone urumva ubwo buzima uriya mukobwa yari arimo Jennifer Lopez icyo gihe yakundana nabo ba PDD twita twafataga nk'abantu nyine b'insurisi bafite amashagaga bashobora kuba banarasa abantu nyine b'ibirara. Ubwo buzima uyu mugore Jennifer Lopez yaje kubuvamo atangira gukundana n'abandi bantu n'ubundi bwoko bw'abagabo muri seri akundana, nureba neza abandi bagabo bagiye bakundana na Jennifer Lopez nyuma yaho n'abantu basa nk'aho bari seriye, kugeza kuri uyu mugabo abantu bo wikinira amafilime Ben Affleck ubona katuje bigeze no gukundana icyo gihe kera, ba Mark Anton ubona ko ari abagabo nyine bo bibera mu bundi buzima busa nk'ubutandukanye cyane na buriya bwatwo twakwita nk'ubw'amagangsta, buriya bw'abantuzi. Ndetse umumama ugerageza kwigaragaza cyangwa se uyu munsi nanone ucuruza izina ry'uko ari umumama wiyubashye witonda ubona ko ari seriyeze ukina amafilime ye uturimbo turimo tumeze neza nyine na brand yamamaza zose ubona ko ari umuma umeze neza Jennifer Lopez rwose utari muri izo nzira za ba PDD ibyo bintu by'abagangsta n'ibiki ubona ko yahindutse. Ariyo mpamvu abantu bavuga ngo iki kirego kuko nawe izina rye ryakigarutsemo ashobora kuzisanga ari gutanga ubuhamya, abantu bakomeza bagaruka no kuri ibyo bintu bye byahahise bikaba hari ikintu byakwica kuri reputation yari amaze kugira muri iyi minsi, cyangwa se uko abantu bari basigaye bamufata muri iyi minsi byasaga nk'aho ari umumama rwose w'inyangamugayo. Ngira ngo urabizi nibyo bintu mubwira nyine abana bakobwa iyo tukiri duto 17-28 utuntu baba barimo bari hehe hose bakora utuntu tw'utudega tw'udufuti bumva nyine aribwo buzima buryoshye, ariko batazi ko nyuma y'imyaka icumi ashobora kuzaba ari umumama udasanzwe ufite post idasanzwe ukora ibintu bidasanzwe mu gihugu, ku buryo areba bwa buzima kumva ni ibintu atakwifuriza umuntu umwe kujyamo. Ariko ugasanga hari igihe kizajya kigera bya bintu yakoraga yumva ari ugutwika bikajya bimugaruka muri ubwo buzima bwe yarabaye mukuru. Mujye mubyitondera bino bintu mukora muri bato kuko ejo hanyu ni heza, hari igihe bikugaruka ugasanga wabonye ufite post idasanzwe uri umuntu udasanzwe cyangwa ufite n'imyumvire idasanzwe, ariko ugasanga aha hantu hawe hahise hashobora kukugaruka nabi. Ndetse uno mugabo cyase uno mu producer yakomeje avuga ati Mr. Combs umunda zikubiye kuri bya birori nababwiye ategura atura mugabo ibirori ategura ahanini biba byatewe inkunga birimo abantu bakomeye, ubwo twavuga nk'abakinnyi aba atleti ubwo muri rusange aba atleti uziko bagira amafaranga yaba ari barabakina mu basket n'abandi bantu bakina ibintu by'imipira b'ibyamamare bakunze kuba bari muri ibyo birori bya PDD. Abanyepolitike bakomeye nabo baza muri ibyo birori bya PDD kuko PDD aba yateguye yaba arabashaka kuryamana n'abana b'abahungu n'abana b'abakobwa n'abamineri n'ibiki byose, ati abahanzi baba bahari. Ndetse uwo mugabo nibwo yageze naho avuga ngo si ibyo gusa, mu bantu ngiye niboneye bitabiraga ibirori bya PDD cyase yambwiye babyitabiriye harimo Prince Harry, igikomangoma cyo muri cy'umubwongereza ubwami bw'abongereza. Prince Harry muramuzi, nawe ari mu bantu bitabiriye ibyo birori bya PDD. Ndetse ngira ngo nureba neza aya ni amafoto ya Prince Harry
yo mu minsi yashize ubwo yarari muri ibyo birori bya PDD ndetse na mugenzi we hano iri yaje mu birori na Kanye West urabona ko yari ahari uyu ni umwana w'ibwami mu bongereza muri bwa bwami muwa muvuga ati ibwami baravuze umwana wabo nawe asanga muri bya PDD ariko nanone hakaba nanone ibindi bivuga ati ntagara kuba ngo nimba yaje mu birori bya PDD nuko yaje mu buraya cyangwa se no yaje muri ibyo bikorwa ati PDD uko ahantu habera ibirori bye ni ibisu binini cyane pe nyine iyo bakubonye muri kese nk'iyi nayo batekereza ko wenda ushobora kuba ubwo nawe warazaga kurya show nk'abandi bose PDD bayatumiye ariko bakavuga ati PDD agira inzu nini cyane ategurira ibyo birori by'abari ahantu hanini cyane ku buryo nk'ibiri kubera ku ruhande rwo hirya cyangwa muri buri cyumba utamenya ngo ari kuberamo ibiki nyine buri muntu akora icyamuzanye ati ushobora gusanga nk'iki gikomangoma cyo mu Bwongereza cyo cyari cyaje muri show guhura n'abasitari biganirire banywa akantu baserebure bisanzwe umuntu nk'abandi nawe ni umusore ni umujene binywera akantu nyine bisanzwe yigendere ariko wenda akaba atazi ko PDD mu byumba cyangwa biri aho ngaho haba hari abantu bari gusambanya abana bahungu hari abari gusambanya abana batuje imyaka hari abari gusambanya abagabo bagenzi babo ibyo bintu akaba atabizi pe kuko urumva ntabwo ari ibintu biba biri kuba ngo biri gusambanira ku karubanda shoye biri kuberaho ariko no mu byumba hagiye harimo utundi tuntu tw'utumara inyeri tugiye kugenda tuhabera ariyo mpamvu abantu bavuga ati abantu bose bitabiriye ibirori bya PDD ntabwo ari uko twahita tuvuga ngo bose bagiye muri ibyo bikorwa bagahita bihuza na Bill Clinton nk'uko nawe byagaragaye ko kuri bya birwa yajyaga bya Epstein bivugwa ko icyaha cyaje kumuvaho kandi nawe yarajyagayo ariko nyine ukavuga ati yitwaje icyo ari cyo ntiwamenya ariko upfa kuba wahageze ibirori bya PDD nta muntu utazi ibintu bihabera nawe ujyayo nyine uvuga ati hari bunashye ibirori numvishije kuva agira umwana ngira ngo urabona abana bo mu Bwongereza ibwami ko babasha uko ari babiri muri show za PDD turi ngaho abana rwose babimanukiye bazaga mu birori nabwo ubwo ibyabo nabyo uko ikiri ku kigero cyamaze kugezwa imbere y'ubutabera turaza kugenda tumenya uruhare rwa buri muntu wese muri ibyo birori bya PDD ndetse tumira abanyepolitiki abantu bangana gutya urumva ko ari umuntu ukomeye cyane PDD ndetse ibishoze zifite undi mwihariko udasanzwe ariyo mpamvu bari kumushinja icyaha cyo gucuruza abantu kuko abantu nk'aba ngaba bafite amafaranga ahambaye banagutamo wabona baramuhagara amafaranga nyine abayobozi niba arimo n'abanyepolitiki ndetse nanone undi muntu wagaragaye muri iki kirego uno muproducer ariga ni uwitwa Justin Combs akaba umuhungu wa PDD uyu myaka agira ngo 31 ni umuhungu wa PDD mukuru wandi nakubwira ko PDD niwe maze kumwinjiza muri ibi bintu uyu mwana we arashinjwa iki uyu muproducer arivugira ati yari umunsi umwe turi muri studio ngiye na PDD n'umuhungu we Justin Combs ndi muri studio ngiye kubona mbona bafashe umuntu baramufasha turi muri studio bamujyanye mu bwiherero bwa studio muri washroom baramukubitagura ngiye kumva numva isasu riravuze uwo ni producer wabyivugiraga ari PDD n'umuhungu we barashende barashomora ati nsohotse hanze ngiye kureba nsanga uwo muntu bamurashe ari kuva amaraso menshi cyane atuze ikintu PDD yakoze PDD n'umuhungu we bahise bahamagara kuri polisi hari umupolisi ngo bahaye amafaranga ndetse uwo muntu ngo byarangiye ikirego kije kivuga ngo uwo muntu yarashyizwe hanze ya studio ya PDD ku muhanda ntabwo yarasuye muri studio imbere n'abamurashe ntabwo bamenyekanye ntabwo bazwi mu gihe uno mu producer wivugira ati ngiye narabyiboneye ku PDD akora n'abapolisi afite ukuntu abaha ruswa kuko umuntu yarasiwe muri studio mo indani amaraso ye yari ahari DNA y'izugo zari zari bagomba kubipima bakabireba ariko abapolisi basuye raporo ivuga ngo uwo muntu warashwe na PDD n'umuhungu we Justin Combs atuma umuntu yarasiwe hanze ya studio nyine kumwe abantu bashobora guca ku muhanda bakakurasa bakikomereza icyaha neza gikurwa kuri PDD ariho icyo kintu no mu producer avuga ati PDD ni umuntu tutagomba gukinisha kuko ni umuntu ufite mu nzego abantu hamaruswa cyangwa se abantu b'abayobozi hamaruswa n'abapolisi n'abanyamategeko ku buryo ibintu bye nyine bakuburisha nka kuriya PDD abyivugira ati turakuburisha rwose ntihazagire n'ubikurikirana kubera amafaranga atanga reka mbe mfungiye hano ngira ngo nsaye nkubanyuriramo gusa nanone turaza gukomeza n'igice cya kabiri turebera hamwe ubundi PDD yahindutse gutya ryari ubundi yabaye uno muntu ryari turaje dukurikirana ikindi kiganiro turaza kucyita part 2 kigaragaza ubundi abantu bivugwa ko aribo batumye PDD abinyamanswa turaza gusangamo uwitwa Clive Davis ni umusaza bita Clive Davis uyu mugabo niwe turi buze gusangamo bivugwa ko ariwe muntu wa mbere wabanje kugirira icyizere PDD akiri umwana akamuha amafaranga kugira ngo ashinge izo za Bad Boy Music ashinge iyo repo ndetse abashe kuba ageze ahangaha mbega bimeze nk'ariwe muha igishoro binavuga ko uwo musaza Clive Davis turabigaruka mu gice cya kabiri bivugwa ko niwe muntu wari manager wa Whitney Houston nawe wamwishe uwo mugabo nyimba ujya ubona imiziki myinshi ukabona yasohokeye muri Columbia Records ayo izo ziba ari repo ziyagiye ashinga zikaba ziraho cyangwa se amastudio za RCA Music Group yabaye CEO wazo Jay Records ni umugabo ufite ibigo byinshi bikomeye cyane bijyanye n'umuziki ku buryo ni umuntu udasanzwe cyane muri ibi bintu by'imiziki nyine abo ba brand mwagiye mumenya ibintu byose turaza kubigaruka kuko uyu mugabo
ashobora kuba yafashe PDD akiri muto akamushyira muri ibi bintu agatangira ngo kuba ari nawe wamwigishije bino bintu n'umugabo PDD akora n'uyu munsi we n'uwo bita Andrew Harrell uherutse gupfa mu mwaka w'2020 ndetse bikagera naho bigaruka kuri PDD bavuga ngo ashobora kuba yarabigize muri kandi Andrew Harrell ari we muntu nanone tuvuga ko twavuga ari we mujyanama wa PDD wamweretse uko akazi gakorwa ndetse bikavuga ko nawe yajya agasambanya PDD aba bagabo kabiri batatu Andrew Harrell Clive Davis ndetse na PDD turaza kubera mu gice cya kabiri tunari buse ubundi bwa PDD kuva ari umwana ukuntu yinjiye muri ibi bintu naho yakuye amafaranga n'ukuntu bano bagabo bivugwa ko ari bo bamushyize muri ibi bintu bira bintu nawe akorera abandi nabo babimukoreye byo kumufasha ariko bakajya bamutinga bira bintu by'ubutinganyi n'ibindi byose turaza kubyinjira ngo tubere mu gice cya kabiri nimubwira ko mugikeneye tunamenye ubundi umuntu w'umukire nka PDD umeze kuriya utaba afite imyitwarire nk'iriya bigenda bite ahanini hari igihe bikomoka mu bwana bwe cyangwa se uko yakuze nawe ibyo yaciyemo bigatuma ingaruka byamugezeho mu mutwe nawe ashaka kubikora abandi nkuko twabonye biriya bya RKR kurakuru bagiye bavuga ngo yafata gutwana tukiri duto tutaruzuza imyaka ko nawe ahanini ari uko yagiye asambanywa n'abakire na bene wabo muri famiye akiri akana gatoya ibyo byose turaza kubireba mu gice cya kabiri reka mbibutse gukora subscribe kugira ngo buruke ikiganiro kindi gishyashya kigezeho ujye ubasha guhita umenya ko cyagezeho imana ibahe umugisha ciao ciao Hello everyone, nkuko nabibabwiye turi muri Dubai Market aho ushobora kuza ukaba wafata ibikoresho ukaba wakwishyura mu giciro ibikoresho birimo amafridge, amakuka, amawashing machines ibikoresho byose byo mu rugo ushobora kwifashisha waza ukabibona hano muri Dubai Market hanyuma ukabasha kuba wabyishyura mu gihe cy'amezi atanu ibindi bikoresho dufite ku banyeshuri twabazaniye ama computer, ama laptop, ama ubwoko bwose wifuza uraza ukodaringa tukaba twaguhereza ukishyura nawe mu byiciro bikoroheye hanyuma ku bantu bakeneye ama iPhone dufite iPhone 14 Pro Max ushobora kuba waza ukatwegera bitewe n'ikizere twakugiriye tukaba twayiguhereza ukaba wakwishyura mu byiciro biroroshye cyane mutugane tubafashe mutugane mutubere abakiriya beza tubabere abacuruzi beza murakoze cyane